Mutabari habaye akabazo gatoya kari ka katewe no kwinjirana mu biganiro abadukurikiye ni ukuvuga ko hari indi link mushobora kongera kudushakira ahandi mutubabarire ni utubazo twa tekinike tubaye twa bitewe n'ikindi kiganiro cyari kinjiyemo ariko turatekereza ko biza gutungana muza kutubona hari ikiganiro rero mugenzi wacu ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana arimo gukora ariko kirabera ku yindi chaine ku buryo kukizana n'iwacu byari bigonganye ubu turacyategere mu kanya ko bitungana reka mbe mbashyira akaririmbo mu giti kibitunganya hanyuma nzidukomeze mwihangane mudusange aho mushobora kutubona vuba ndaje tubitunganye bigendere hamwe kandi tuzi neza ko biza gukunda reka tugire tubitunganye
Jesus, I'm
muntu tinyuko gafata umupanga ugatema mugenzi wawe bese muntu tinyuko gafata grenade ukadugya mubantu amafaranga bese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana ari ubuvandimwe bese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana rigomba kuba ingiro bese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana mutagatifu Kizito nanze guhagarika indirimbo hagati kuko nzi ko n'indirimbo ifite ubutumwa bukomeye igeza ku bantu ngira ngo mubibonera kuri bariya abantu bamuteze amatwi bamwumva barimo abakristu ba paruwasi ya Remera barimo abantu benshi cyane muri bice bya Kristus Remera harimo n'abategetsi ngira ngo mwabonyemo baturutaremara mwabonyemo ba Makuza Bernard ikintu gisetsa hariya ni uko harimo n'abantu bahindukiye nyuma yo kumva nka buriya butumwa bwe bahindukiye bakaba mu bantu bamugambaniye aha niho umuntu atajya yumva ariko iyo umuntu ari umukristo arabyumva kuko na Yezu abo yagiye agira neza abo
abo ba farizayi yagiye abana nabo nibasubiye inyuma bakifuza ko abambwa ntabwo bitangaje cyane cyane iyo umuntu ari mu murongo w'intumwa nk'uko Kizito Mihigo ameze gusa ibyo aririmbamo ni ibintu bikomeye cyane iteme arerekana ibintu byabaye mu Rwanda akakwerekana ko hari n'uburyo abantu bakoresha bakabivamo abantu bakeka ko abantu bahindutse abicanyi gusa abo bantu icyo gice cyahindutse abicanyi gusa abo bantu bashobora gusaba imbabazi bakazihabwa nibyo yigishaga nibyo Kizito Mihigo yigishaga ni nabyo yazize Kizito Mihigo we u Rwanda ntabwo iyo yararuhebye burundu yumvaga ko hari ikindi cyakorwa nizo nyigisho yadusigiye hari ikindi cyakorwa noneho u Rwanda rukagaruka ku nzira rwahozeho cyangwa se rukanaba rwiza kurushaho icyo kintu cyashakaga nicyo yazize kubera ko ngira ngo ntabwo nabambeshya mvuze ko iriya leta ishimishwa n'uko abantu bahora bahanganye nta na rimwe yipfa ko abanyarwanda baramutse batereye iyo yakomeza igakora imirimo yayo ntibishoboka yumva ko abantu bahora bahanganye yo izamukira muri uko guhangana nicyo kintu iza abandi baza kuzimya umuriro ari batwitse amazu nayo niko ikora ishaka ko buri gihe hagati y'abaturage b'akaduruvayo kuko iyo hari akaduruvayo baba abaturage bayirangamiye batabaza kandi ntabwo ikindi batekereza ngo bavuga ati twakwiteza imbere gute ibi bintu twabihindura gute ko igikenewe mu Rwanda ni uko ubuyobozi buhindurwa akaza ubuyobozi bukorera umuturage n'ubu umuturage ari we mu by'ukuri rwagati mu bikorwa bigomba kugenerwa abanyarwanda umuturage ibintu byose bikazamukira ku muturage none se wajya kuvuga ko wubatse za etaje ukaba ufite imodoka zisa kuriya sinzi ukuntu zimeze maze ukajya kuvuga ngo abanyarwanda batange iyo misoro kugira ngo ibyo bigerweho bo urabarekera muri kondisiyo zabo ukajya ari kwitakuma ngo watere igihugu imbere igihugu imbere nambe ntabwo ari ibiti igihugu ntabwo ari imisozi igihugu si imigezi nabyo birimo yego ariko igihugu imbere nambere ni umuntu w'igikozi ni umuntu uhindura ibyo bintu bimukikije icyo ni cyo gihugu ni igihugu gihera nta kuntu wavuga ngo wahinduye igihugu wazanye amajyambere utayabanje ku baturage abo ni bo bantu ugomba guhera nibyo rero Kizito yaririmbaga avuga ati ibyo ari byose nubwo twadufata nk'abicanyi tuzageraho tubereke ko turi n'abanyambabazi ibyo bintu bagomba kubona ntibatumye abyerekana cyane kuko nawe bamushakiye uko bamwica ubu yatuvuyemo ariko ubutumwa yasize buracyakora akazi ndetse gakomeye hari abantu bemeza ko kumwica kwe kwatumye agaragara cyane n'ubutumwa bwe burashakashakwa ku buryo abantu ubu ngubu babukurikira ari benshi ni ibintu rero mu by'ukuri twari dukwiye kuvuga tuti ntabwo twavuga ngo turabyishimiye kuko twaramubuze ariko nibura ntabwo yabaye nka wa wundi babaza ngo uzagenda wasize iki imusozi yasize ibintu byinshi yasize urukundo yasize inyigisho yasize ndetse na KMP iyi asosiyasiyo igomba gukomeza ibikorwa yari yatangiye ako abantu tuzabikoresha ibyo ntibizaza nyuma ubundi kuri we yizeraga kuko anakora ku buryo twabikoresha neza bikagira akamaro abaturage yajyaga yitangira iyo mvuze ngo yayitangiraga ntabwo mba mbeshye kuko nirebye inyigisho ze muri za gereza ukuntu zagira akamaro abantu bari bafunzwe ukuntu zabahinduye zikabegereza igikorwa cyo gusaba imbabazi imbabazi ariko za nyazo atari nka ziriya leta ibategeka ngo nimugende mu kintu nk'ikinamico umwebwe ngo musare imbabazi ngo ubwo biratunganye ngo bamaze gusaba imbabazi ni bangahe we wasaba imbabazi abantu nabo batiteguye kuzigwa yenda leta idafasha kugira ngo ibyo bintu bizamuke rimwe ikavuga ku magambo gusa maze ugakira ko izo mbabazi zizabaho nababwira ko ubungubu mugenzi wacu Ndagijimana Jean Marie Vianney ari mu kiganiro ntabwo tubaje kugitambutsa kuko
icyo gice twashyizeho byagunganaga muri radio ntakore yombi ntashobora gutambuka kuri Zoom yose application ya Zoom ntabwo yabyemera biba rero ko dutegereza ko yenda nibakirangiza bakadushaka kukibasangiza tuba twabwiye n'ubundi buryo batubwira ngo yenda bakitwoherereze duhite tugitasa andirekita ariko kubera ko bari mu bikorwa byo kuba bavuga birashoboka ko batabona umwanya kubona mesaje twabahaye ibyo byose tuzakibaha mu gukora ikiganiro numva gifite akamaro cyane iyo ikiganiro kirimo gukanda ahantu hatoneka cyane abantu barimo kwibaza abantu bavuga bati jenoside yakorewe abahutu hariho bavuga bati ntabwo tuyemera nk'uko hari biri impande zo hari n'abavuga ngo ntabwo twemera jenoside yakorewe abatutsi yarabaye izuba riva ibiro bigomba kuganirwaho impande zombi zikagira igihe cyo kubiganiraho zikabicoca hakaba ibibazo hakaba ibisobanuro abantu bakumva ko bagomba gusohoka muri icyo kintu cyo gusa nko guhakana bareke guhakana bemere ibintu ni amateka yacu mabi y'u Rwanda ariko amateka mabi twagizemo uruhare nitwe twagizemo uruhare rwo kwica tugomba no kuba responsa yo kuyazamura tukayakiza jenoside y'abatutsi yabaye imbonankubone guhera muri 1994 mu kwezi kwa mata iyo nta muntu ubishidikanyaho abantu bose bari bafite imyaka y'ubukure barayibonye muri cya gihugu byakurikiranye n'impunzi zagombye kwambuka zifite ubwoba ko uko FPR yaje yica abantu ibyo nabyo byarabaye ikibazo FPR itinyuka kuvuga yemye uruhare iyo yagize rero mu kwica abantu niba wakoze ikintu kuko utaba responsable wacyo wari ugikoze uzi ko ari kibi wari uzi ko kizagira ingaruka ba responsable rero nawe wemere ko wishe abantu bagucira imanza baguha ibihano biriya bintu ntabwo bazakomeza kubyihisha inyuma igihe kizagera abantu bacirwa imanza bajye mu bihano ni ngombwa none se urabona ko abantu bazavugana gute wowe uzaba ufite igice kimwe cyakoze jenoside bajyane mu nkiko baburane abamwe barafunze harimo n'abagiye wenda banarengana kubera igihe mwazaga mufata abantu muri za 1995 ntaho bihereye harimo benshi barengana batakorewe amadosiye none wowe bigaragara bakubwira bati dore ibitabo byaranditswe hishwe abantu abangaba barokotse ubwo bwicanyi barabivuga amazina yari bayoboye ibyo biterwa arahari ariko bavuga muti ngari ntabwo tubyemera none se bizagenda gute ni bya bintu bava ngo kirya abandi bajya kukirya kikishyariza none se ntabwo bishoboka ibintu byumvikana urumva ko mwebwe mufite ubudahangarwa bwo kutegereza mu nkiko buri muntu wese wakoze icyaha nicyo bavuga bati yaba umwicanyi wo muri umunterahamwe yaba umwicanyi wo muri FPR bose ni abicanyi nyina ubabyara n'umwe bagomba guhanwa bagiye binyuze mu nkiko zikabacira imanza si kuvuga utwama babivuga ngo uwo muntu ngo afite ingengabitekerezo ibyo ntabwo ntigomba gufata igihe kinini abantu ngo babyemere abantu ugomba kubizamukira nicyo gituma rero mugenzi wacu nagije imana yateganyije iki kiganiro yerekana ko habaye jenoside hutu nta muntu utabize abantu ibyo byose niba jenoside bavuga ko jenoside si umubare w'abantu bapfuye nabo bawugiyemo wasanga ahubwo abo wenda barapfushije na benshi ibyo ntabwo ari ikibazo cyo gukora imibare ariko niba bavuga bati abantu bishwe bazizwa ubwoko bwabo bahabwa kondisiyo mbi bazizwa ubwoko bwabo iyo ni jenoside ikibazo rero ni uko yenda abafite ikibazo cyo kubyumva mwarimukwiye kuba mubwira abo bayikoze kuba baba barabitekerejeho mbere ntibayikore icyo cyari kimwe ikindi cya kabiri baba barangiye kuyikora bakaba barasabye n'imbabazi bakanabyemera ubu baracyabihakana kubwira ko ngo bahagaritse intambara bahagaritse jenoside ntabwo bemera ko bishe abantu kandi none se abantu bari mu Rwanda barishe icyo ni ikindi kibazo ibyo rero bigomba kugarukaho dushimire bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney tuzi ko hari benshi babirwanya
babirwanya bafite izi bisobanu bafite ibyo ari byo ariko kubirwanya kurushaho ni ukubivuga niba wemera ko iyo genocide yabaye kandi abantu benshi turabyemera niba wemera ko yabaye ugomba kubihagarira uruhande ukabivuga ntabwo ugomba kugira ubwo ugira ubwo wabwica ariko ni umuntu yagutera ubwo gute ngo aravuga cyane nakomeza avuge ngo aratukane cyane nakomeza tukane azarangeze aho arambirwe namara kurambirwa ahagarare ariko hagati aho niba uzabavuga ibintu by'ukuri bizaba byateye intambwe byageze kuri aho rero niyo abantu bagomba gukomeza abantu bagakomeza bakabivuga bakabishyira ahagaragara ababigizemo uruhare bakajya bicwa n'ipfunwe nta kintu kibazo kuko umuntu yigira inyambere yigira intwari kubera ko yishe abantu igihumbi imibare inyuranye uwo muntu ntabwo ari intwari n'umwicanyi kereka niba ari intwari mu bicanyi ibyo bintu bigomba guhinduka tukumva ubundi buryo bwo kwevara intwari zacu ntabwo tugomba kuzibona mu buryo zicana abandi bagira intwari zavumbuye zikavumbura ibintu biteza igihugu cyangwa se isi yose imbere izo zikaba intwari hari intwari zo kwicana nkeka ko igihe cyazo cyarangiye intwari kwicana ku rugamba ibyo bintu ntibihagarare nta n'ubwo ushobora kugira iyo ntwari kuko iyo uyizanye ukavuga ko ariyo ntwari yawe usanga hari abandi yiciye bamufata nk'umwicanyi kurusha ko bamubonamo intwari ni nacyo gitera ikibazo kuvuga ngo ufashe umuntu umugize intwari nkanjye yakoze ibihe bintu ibintu yakoze byagirira abandi akamaro bamwibaga akamaro abandi ariko bibagirira inabi ikomeye cyane niyo mpamvu utagomba kumufata nk'aho ari intwari mu biganiro nabateguriye nk'uko nabibamenyesheje turaza kugaruka ku makuru mu kinyarwanda tugiye kumva mu kanya gakurikira dufite n'amakuru mu rurimi rw'ikiswahili hanyuma tuze no kuza ku kiganiro cyerekeye akarengane k'abanyarwanda murabona ko niko karimo kuvugwa cyane haba imbere haba inyuma inyuma y'igihugu akarengane niko turiho kandi koko nibyo kuko hari ibimenyetso bigaragaza ko ubutegetsi butagakurikirana ubutegetsi busa nk'aho budahari ngo ubutegetsi rero butagakurikirana iyo ubutegetsi butagaragara ngo bukurikirane ibintu bibera mu gihugu abaturage baba bagomba gukora uko bashoboye baba bakabyigaragariza bakabishakira imiti yo kubicubya muri iyo miti rero turaza kureba iyo abanyarwanda bashobora kuba bafite bashobora kuba bakoresha n'abatindi rero bahe amakuru y'ikinyarwanda hanyuma tuze dukomeza muri gahunda zacu mwihanganye reka tuze dushakire amakuru mu kinyarwanda hanyuma tugaruke mu bintu byacu kurikirana amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo Rumuri amakuru impande enye z'isi yose amakuru acukumbuye amakuru yuzuye ubusesenguzi nta handi wayasanga uretse kuri radiyo Rumuri twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba radiyo Rumuri ikaze muri aya makuru yo kuri uyu wa gatanu tariki ya 26 mata umwaka w'ibihumbi 2021 minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta ari mu ruzinduko i Burayi abanyarwanda batavuga rumwe n'ubutegetsi bamaze gutangaza ko bamwakirije imyigaragambyo kuri uyu wa gatandatu uvuze ibyo abona bitagenda ntabizire aho tukaba ari naho duhera tuvuga tuti bafungure n'imfungwa zose za politiki imfungwa zafunzwe zizira kuvuga ibitagenda
hatwavuga ufunzwe nyuma yabo bose madame rya idamange rya mugwiza Yvonne Ngeri Kabera n'umwe mu bayiteguye akanahumunyamabanga mukuru wa FBI inkingi aradusobanurira icyatumye biyemeza kumwakira kariya kagenzi. Kuri uyu wa kane umufasha wa nyakwigendera Sinapol Rwigara Adeline Rwigara yitabye RIB urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda. Kumpagurukira muri iki gihe cy'agahinda n'amarira ku munyarwanda wese ufite ubwenge usibye ko amarira tuyahoramo no gusangana n'Imana kandi Imana kuganira kuri uyu wa gatanu yatubwiye birambu ibyo bamushinje mu masaha saa gatandatu bamumaranye n'icyo yabashubije. Abanyamahanga bakomeje guteza akamo kwijyanwa mu Rwanda n'ifungwa rya Paul Rusesabagina nyuma y'Ababiligi Inteko Ishinga Amategeko y'u Burayi n'Abanyamerika. Ubu noneho hahagurutse Abayisipanyoli. Bize Rusesabagina n'abandi bo mu muryango we bakurikiraniye hafi icyemezo cyafashwe n'izo ntumwa za rubanda muri Espanye. Nyuma yaho Jean de Dieu Twiringiyimana yishwe arashwe n'igisirikare cy'u Rwanda ahitwa ku Munyumbu, na n'ubu hari abatiyumvisha ukuntu hatahise hakurikiraho ubutumwa bw'abategetsi b'u Rwanda ku kibazo cyitwa nk'iri ryasize igikuba mu muryango we n'abandi bavuga ko bihabanye n'amahame y'ubumuntu. Abanyarwanda bari muri Malawi baratabaza nyuma y'aho ubutegetsi bw'iki gihugu bwashushubikanyije ngo bose bajye mu nkambi babishaka batabishaka. Wabategura aya makuru ndi Jean Claude Murindabindi muri studio ya kane ya Radio Urumuri ni Paris, naho gahunda z'ibiganiro by'uyu munsi zateguwe na Aloys Simpunga uri muri studio ya mbere mu Bubiligi. Ni nawe dukesha kumvikana kw'amajwi gusakaza amashusho. Turagushimiye Aloys ku gufatanya iyo mirimo yose. Mu kanya gato ni amakuru ku buryo burambuye. Mbere yo kurambura ziriya ngingo tubabwire ko kuri uyu wa gatanu aribwo habaye imihango yo gushyingura uwari perezida wa Chad Marshal Idriss Deby. Bivugwa ko yishwe n'igisasu yarashwe ejo bundi buriya kuwa 20 Mata ubwo yari ayoboye urugamba ruhatana n'inyeshyamba zo muri iki gihugu. Uyu mugabo wari ufite imyaka 68 yari amaze igihe gito atorewe kuyobora Chad manda ya gatandatu, dore ko yarabumaze y'imyaka 37 yose. Mu bitabiriye uyu muhango wo kumuherekeza harimo na Emmanuel Macron, perezida w'Ubufaransa, wavuze ko igihugu cye kizakomeza kuba hafi ya Chad mu nkundura irimo ihatana n'imitwe yitwaje intwaro idahwema kurwana no guhitana abantu. Ino mu Bufaransa kuri uyu wa gatanu inzego z'umutekano zatangaje ko inkongobotsi y'umusore w'imyaka 37 ikomoka muri Tunisia yahitanye umupolisi imuteye icyuma. Uyu mupolisi w'imyaka 47 akaba yari mu karere karambuye mu birometero 50 uvuye i Paris. Emmanuel Macron akibimenya yamaganiye kure ubugizi bwa nabi yihanganisha umuryango wa nyakwigendera. Muri aya masaha inzego zikurikirana ibikorwa by'iterabwoba ziri mu iperereza. Nanone kuri uyu wa gatanu benshi bari bahanze amaso icyogajuru cyahagurukiye muri Floride muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyerekeza mu butumwa kizakorera kuri Station Spatiale Internationale mu gihe cy'amezi atandatu. Abari muri iki cyogajuru ni Abanyamerika babiri, Umuyapani umwe n'Umufaransa Thomas Pesquet. Ni ku bufatanye rero mpuzamahanga ku ikubitiro iki cyogajuru kirazenguruka isi mbere yo gukomereza ubutumwa kuri iriya station. Nkuko nabibabwiraga mu ntangiriro z'aya makuru, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr Vincent Biruta ari mu ruzinduko i Burayi. Abanyarwanda batavuga rumwe n'ubutegetsi bamaze gutangaza ko bamwakiriza imyigaragambyo kuri uyu wa gatandatu. Mu mwanya washize tuvugana na Fidel Kabera, umwe mu bayiteguye akanaba n'umunyamabanga mukuru wa FDI Inkingi, yadusobanuriye icyatumye biyemeza gukoresha iriya myigaragambyo. Twamenye ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta ari mu ruzinduko muri bihugu bya Benelux, Ububiligi, Buholandi na Luxembourg. Twagiye twegera abategetsi banyuranye ari kugenda aganira nabo, tubasaba ngo bamutwibukirize ko ubuyobozi bw'u Rwanda bugomba kwita mbere na mbere ku nyungu z'umuturage aho gukorera mu nyungu z'agatsiko, ko bugomba kuvugurura politiki y'imibereho myiza y'abaturage mu nzego zose, mu burezi, mu bukungu, mu buhinzi, ndetse bagafungura n'urubuga rwa politiki abantu bakavuga bakisanzura, bakavuga ibitagenda, bavuze ibitagenda nta bizire, bakareka abanyamakuru bagakora bisanzuye,
kandi bagaha ubutabera ababukeneye iburirwa irengero n'impfu za hato na hato bigahagarara kandi abo byabayeho bagahabwa ubutabera ikindi kandi uvuze ukuri uvuze ibyo abona bitagenda nta bizire aho tukaba ari naho duhera tuvuga tuti bafungure n'imfungwa zose za politiki imfungwa zafunzwe zizira kuvuga ibitagenda aha twavuga ufunzwe nyuma yabo bose madamu irya idamange irya mugwiza Yvonne dusaba rwose ko yafungurwa ndetse n'izindi mfungwa za politiki nka ba mushahidi baniyitegeka honest abo bose bagafungure hanyuma kandi tukavuga tuti abo bose bishwe ba Kizito Mihigo ba Anselme n'abandi baburi birengero nk'umusisi bahati bave n'abayisenga n'abandi n'abanyete zikorwe abahabwa ubutabera babuhabwe n'abo bose banyerejwe batwereke irengero ryabo ubwo twagiye twegera abategetsi rwose tubwira tuti dushyigikiye ko umubano mwiza w'u Rwanda n'amahanga umubano w'ibihugu byanyu n'u Rwanda wakomeza ugasugira ugasagamba ariko mukagira uruhare mu iterambere ry'umuturage w'u Rwanda mwibutsa abanyarwanda abayobozi b'u Rwanda ko izo nkunga bahabwa bagomba kuzikoresha neza mu nyungu zabo tumaze kumenya kandi ko Anverse ejo bazafungura konsira y'u Rwanda nabwo twavuze tuti reka dutegura imyigaragambyo natwe twigireyo natwe ubwo butumwa tutambutse niyo mpamvu turarikiye abantu bose kuza tugahurira Anverse ni ku muhanda witwa Nordeland nimero 139 muri Anverse mu mujyi wa Anverse baze rwose tuahurire duheve nsabiruta ubwo butumwa abadutwarira abategereze ku bandi bategetsi bagenzi be ababwire ko bagomba kufungura urubuga rwa politiki mu Rwanda bagomba kureka umunyarwanda akishyira akizana muri gahunda zizanye Dr. Vincent Biruta harimo gufungura ishami rya ambasade mu mujyi wa Mbese mu Bubiligi bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda baranenga ko hatitawe kureba undi mujyi urimo abanyarwanda benshi harimo Jean Charles Roy nibyo Fidel Kabera akomeza dusobanura ubwo tugiye kureba ndetse tunanabagaragarize ko bigaragara neza ko bakorera mu nyungu z'agatsiko kandi ko bakwiye kubireka tubereka nk'iyi konsira bagiye gufungura Anverse ntabwo ari wo mujyi utuyemo n'abanyarwanda benshi hari indi mijyi utuyemo n'abanyarwanda benshi kurusha za Liège za Charleroi yewe ni nayo iri kure ya Brussels aho bavuga ko borohereje umunyarwanda byagoraga kugera kuri ambasade ariko kuba bagiye Anverse ubwo turahita tubyumva Anverse niyo bita capitale ya diamant ubwo urumva ko ari muri za nyungu z'agatsiko n'ubundi bakibereyemo bagiye kuhashyira abantu babo bazajya bafasha kubacururiza ayo mabuye ariko ibyo byose turabibona hari abantu basigaye bavuga ati ducanye ku maso natwe rwose ducanye ku maso ntabwo ibyo ngibyo bizarenga turagira ngo tubereke ko ubu babonwa n'uhagaze aho rero inkoko niyo ngoma ejo tuzahurire Anverse tubagaragarize ko ibyo bakora tubibona kandi ko bakwiye kubireka bakareka umunyarwanda akishyira akizana n'ubukungu bw'igihugu bugasarangana bashyireho politiki ihumuriza umuturage bareke gukorera mu nyungu z'agatsiko ubwo rero ejo tuzaba turi kumwe n'abakure yewe tuzagerageza kuhababera kuyakure muzabasha gukurikirana ibiri kubera Anverse mwese turaza kubaha umurongo muzabasha kubikurikiriraho no gutanga ibitekerezo kugira ngo tugeze ku butegetsi bw'igihugu cyacu ibyo twifuza ko ukosora mu buzima bwa buri munsi bw'umuturage kuri uyu wa kane umufasha wa nyakwigendera Assinapol Rwigara Madame Adeline Rwigara yitabye RIB urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda tuganira kuri uyu wa gatanu yatubwiye birambu ibyo bamushinje mu masaha atandatu yose bamumaranye nicyo yabashubije bambwiye ko bafite ibyo bandega ibyo banshinja ngomba kwisobanuraho bandega ibintu byinshi bandega ibintu byinshi ndetse murenzeri ibyo natanze nimugoroba ngivayo hafi saa moya hari ibyo ntavuze n'ubundi ariko sinashobora kubivuga byose kuko narezwe amapaji n'amapaji atabarika ariko bikubiye mu ngingo nini enye ariko buri ngingo ikagenda igira byinshi bishamikiyeho ngo narezwe gukwiza ibihuka sinzi niba mwumva ndakumva rwose narezwe
ngo kwizi bihunga nshingamije kwangisha ubutegetsi abaturage icya kabiri ubwo icyo ariko kigabagishamikiyeho twinshi icya kabiri ngo narezwe guhakana jenoside ntabwo nyipfobya ahubwo ngiye ngo ndayihakana jenoside yakorewe abatutsi ngo no kugoreka ukuri ngamije kuyobya rubanda ubwo hagati mu cya gatatu muri izo ngingo nkuru ngo ni ugukurura amacakubiri icya kane muri izo ngingo nini ngo ni imvururu muri rubanda ni ukubwo rero ziri yidevelope bakagenda bashyiraho ibintu byinshi cyane interiviyu yatangiye ni ibazwa ryatangiye saa sita rigenda hafi saa kumi n'ebyiri n'ibirebire ariko muri byose uko bisa kose ndashima imana cyane ya hanyuma rero se ubwo bigeze bakubwira aho bashingira ibyo bakurega ibyo bagushinja bakweretse aho babivana bavuze ko babivana ngo ku itariki 27 point de départ donc ishingiro ryabyo ngo ni ku itariki 27 z'ukwa gatatu uyu mwaka nyine mu gihe ngo wari umuntu umutware wanjye yishwe itariki enye z'ukwa kabiri 2015 ariko ntabwo ariyo tariki twari twamwibukiye hari impamvu zari zabiteye twibutse kuri iyo 27 iyo ndegwa rero ngo bishingiye kuri iyo gahunda arababwiye nti natumiye inshuti zanjye n'abavandimwe mu rugo rwanjye ubu ingo dusigaranye n'ikoranabuhanga kubera ibihe turimo munsi namwe mwese nibwo buryo mukoresha ndetse kugeza no kuri perezida n'abandi bose n'abayobozi bose nibwo bakoresha none rero nabikoreye mu rugo rwanjye kuko mwabitariane ngo kuri ngo ni vikwik tivi ngo hari udingo yasirikiye ngo barungu n'ijwi ryanjye ngo kandi ngo ryavuye aho ngo rero ngo nashyize ibintu kuri yutube ndababwira nti nta yutube nigeze nshyiraho nta banyamakuru nigeze mpamagara ibyo muzabibaza bashyizeho ahubwo mumbaze ibyo navuze muri gahunda yo kwibuka ni uko njye nababwira cyangwa se mumbwire niba ntazongera kwibuka umutware wanjye niba nabyo ari icyaha cyangwa kugira ubuzima bwe ari icyaha bakwiye kubibaza iby'iyo shene nyiri iyo shene niba hari n'andi yabikishijeho nabo bazabibabaze bavumbye rero abo bavumbye abo baje mu bintu batitumiye bakajya kubicishaho bazajye kubibabaza niko nababwiye ariko hajemo n'ikintu cyo ntabwo ko ari nk'igoseka gusa kuko iyo bageze aho bamyakiza no kuhakana jenoside ngo si imfubya urumva ko birenze no kubabara ntabwo ukibaba kuko afite jenoside yewe uko nababonye nta nubwo bazi icyo ari cyo nta nubwo waba warayikorewe cyangwa ufite n'umuntu wawe wa hafi wayikorewe ngo utinyuke kuvuga amagambo nk'aya mu gihe nk'iki harimo yenda no kuba iyo aba bari baranakurikiranye ngo bamenye jenoside icyo ari cyo bamenye n'uburemere ifite ku bantu bayikorewe usibye n'abayikorewe n'abayikoze n'abayikoze ubwabo n'abakarabye ariya maraso yabaremereye ubwo rero abantu banjye umuryango wanjye warashize amvuka ababyeyi abavandimwe ntabwo hari ako imana iba yarasigiye umuntu ariko ntabwo ariko abantu baba baravutse arisenge neza arishywa imiryango mvukamo iyo nashatsemo kandi noneho njyewe n'ubu ndabivuga njyewe ndibuka duporoma umugabo wanjye ntabwo yishwe 94 yishwe ejo bundi kandi yicwa nk'uko interahamwe zishe abanjye ibyo rero ntawabinjije atari ibyo byo kujenjeka
Madame Adeline Rwigara umufasha w'abanyakwigendera Asinapolo Rwigara akaba yanadutekerereje ko hari ikibazo gikomeye cyo guheranwa n'amabi mu gihugu ngo nubwo imbabazi z'Imana zihoraho ko ariko kunangira imitima bishobora kuganisha abantu n'icuraburindi agasaba rero abantu guhinduka bashya no kwiyeza. Pawulo yigeze avuga ati bamubwiye bati ntujye i Roma bati ntujye i Roma ahantu yari ari mu butumwa. Umuhanuzi araza aramubwira ati yizirika imigozi aramubwira ati mbonye uyu mugabo bagiye kumubohesha imigozi. Abo bari kumwe b'abakristo bati nyaboneka ntujye i Roma. Arababwira ati niteguye no gupfa niteguye gupfa. Ati ndajyayo kuko ariko Imana ibishaka. Aragenda kuko baranamukunda ariko ibyo cyo mbivugiye ni ukuvuga ngo ntabwo banabukeya mfite gusa icyo Imana yakwemera ko kimbaho cyose nakishimira kuko akarengane naragakorewe karenze ubu birashoboka ko nagakorerwa ariko ntabwo bakantiye na gatoya kuko sindi uwa mbere n'abatubanjirije niko babaye ibintu byose bituma tugomba kureba abatubanjirije icyo Bibiliya yabavuzeho. Nzajyayo rero kuwa kane urakoze cyane. Ese ubundi mu buzima busanzwe atari kuvuga ngo ndinjira mu buzima bwite urasenga ugasengana n'abandi urigisha uri umuvugabutumwa hari icyo wabivugaho gato? Jyewe ndi umunyamasengesho ariko mfite n'abo dusengana bakeya urabona muri ibi abantu bose barabahahamuye umunyarwanda wajunditse Yesu utaramumize afite ubwoba bwaramuhahamuye kereka uwamize Yesu uba ushaka kubasha guhangayika ufite amafaranga ariko ntushobora guhangayika ufite Imana kuko Imana dusenga tuyikure mu kanwa ahubwo tuyimike mu mitima yacu tuyimike mu bwoko nk'uko Pastor Rukiza akunda kubivuga kuko uko yatabaye abakera no biratabara nibareke kwihambira ku bintu kuko ibintu birashira kandi ibintu ntibitanga icy'umunezero abantu nibareke kwihambira ku rwangano kuko twarwimitse amaherezo yabo turayazi turanayareba n'uyu mwanya abantu nibareke nibaze mu tuntu twari two tubatandukanya n'abagenzi babo tubine ku rukundo muri bo barusaba Imana n'utagufite gusaba Imana kandi ubikora mu buryo bw'uburyarya niba hari umupolitisien ukora politiki ariko muri we yumva yimitse akanaga ngo umuhutu nyaboneka ntagategeke twashira umututsi ntagategeke twashira uyu ibyo Imana irabireba nta mugisha urimo. Ikiganiro kirambuye twagiranye na Madame Adeline Rwigara turakibagezaho muri iyi minsi. Abanyamahanga bakomeje guteza akamo kwijyanwa mu Rwanda n'ifungwa rya Paul Rusesabagina nyuma y'Ababiligi, Inteko Nshinga Amategeko y'Ibihugu by'i Burayi n'Abanyamerika, ubu noneho hahagurutse Abanyayisipanyoli. Bize Rusesabagina n'abandi bo mu muryango we bakurikiraniye hafi icyemezo cyafashwe n'izi ntumwa za rubanda muri icyo gihugu cya Espagne. Mu masaha ashize twaganiriye nabo tubwira uko byari byifashe kuri uyu wa kane. Abo b'Espanyoli rero ni abo mu birwa bine bita Ile Baleares. Ubwo rero ibyo birwa bigizwe n'ikirwa cya Mallorca ari naho hari icyicaro cy'ibyo birwa bine, ni naho twari twagiye kugira ngo tujye muri débat parlementaire mu biganiro by'abadepite bari badutumiyemo. Ubwo ibyo birwa bine ni Mallorca rero hari icyicaro, ni Menorca, hakaba Formentera na Ibiza. Ubwo rero ibyo birwa abo bantu babo badepite tukaba twarahujwe nabo na fondation yitwa Sulivar igizwe na perezida w'iyo fondasiyo akaba yitwa Juan Carrera, akaba yarabaye direkiteri wa perezida wa Dialogue Inter-Rwanda. Ubwo ndetse akaba ari naho yamenyaniye na papa kuko amaze kurangiza manda ye ni papa wamusimbuyeho.
ubwo rero kuko abo b'Espanyolo bari aribo bari haratete iyo fondation ya Dialogue Interrwanda niho bamenyaniye na papa noneho ubwo papa za no kumusimbura kuri uwo mwanya wa presidence mu byukuri bari basanzwe baziranye na papa bababazwa cyane n'ibyamubayeho noneho niko guhaguruka rero badufasha uru rugamba twahuye n'abadepite benshi buri muntu wese yifuza kutubona no kudusuhuza no kutubwira uburyo atwumva adushyigikiye ko ibyabaye kuri papa ari ibintu ndengakamere ari ibintu nabo bakondana bivuye inyuma ndetse bo baravuga bati Kagame nahite amushyikiriza ububirigi atagize n'amananiza na makeya ashyiramo ubwo twavuganaga nari Zerusesaragina akomoza ku mfungwa zirimo sumubyara yanagarutse ku mutegarugori Yvonne Damange iryamugwiza ufunze kuva ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri k'uyu mwaka azira ibyo yatangaje kuri YouTube asobanura ko babajwe nkuko abona abanyarwanda babayeho ndetse nega bikomeye imigirire y'ubutegetsi bw'u Rwanda iyi myaka turimo ngewe ndangana na Damange ari mu myaka yanjye mbona yuko aho bahuriye kandi hakomeye iyi myaka igomba kuba ari imyaka umuntu agaragaza personalite ye niba atagomba gukomeza guceceka abona abantu barengana agahaguruka papa rero nawe muri 1994 muri genocide yarafite imyaka yaragiye kugira imyaka 40 haburaga gato ngo yuzuze imyaka 40 navuga ko ari imyaka umuntu abamaze kuba mwiza noneho yarahagurutse avugira abantu arwana ku bantu atari umunyapolitike atari umusirikari nta kintu na kimwe nta n'ubundi bubasha ubwo ari bwo bwose afite akoresheje Imana yamuhaye yo kumenya kunegosiya ubwo rero ikintu navuga bahuriyeho gikomeye deja cya mbere n'icyo ngicyo kuko ntago papa yatangiye kuvugira abantu ari umunyapolitiki kandi ikindi kintu bahuriyeho nuko Damange avugira abantu atari uko yaburaye atari uko ashonje atari uko afite ikindi kibazo kidasanzwe ahubwo ababajwe cyane n'ukuntu abantu barimo kurengana mu byukuri ararengana kuko arazira kuba yaravuze ibintu abantu bose babona ariko ntibatinyoke kubivuga muri iyi minsi za ku buryo burambuye turabagezaho ikiganiro cyose twagiranye na Lise Rusesabagina nyuma yaho Jean de Dieu Twiringimana yishwe arashwe n'igisirikare cy'u Rwanda nk'uko bitangazwa na bimwe mu binyamakuru byo mu Rwanda hari ku itariki ya 14 z'uku kwezi na n'ubu hari abatiyumvisha ukuntu atahise hakurikiraho ubutumwa bw'abategetsi bw'iki gihugu cy'u Rwanda burere yicwa nk'iri ryasize igikuba mu muryango we n'abandi bavuga ko bihabanye n'amahame y'ubumuntu kumbe babiri mubo duherutse kuganira hari Sixbert Musangamfura mu mirimo myinshi yakoze harimo n'uwitangazamakuru yakoze kuva mbere ya za 1994 hakaba kandi na Didas Gasana wabaye umunyamakuru mu Rwanda agahunga kubera umutekano muke ushamikiye ku bitekerezo n'ibyo yatangazaga biriya ni ibintu by'urukozasoni cyane kubona nyine umuntu icyo yaba yakoze icyo ari cyo cyose kugira ngo ahite arasirwaho ngaho ni ikintu gikomeye cyane ariko nanone twakwibuka ko hari igihe Perezida Kagame yavuze muri diskuru ye avuga ati turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu ngasanga ari amabwiriza mu by'ukuri yatanze ubwo burenganzira yuko binakorwa ku mugaragaro gutyo bigakorwa nyine ku manywa y'ihangu imbere ya rubanda niko byagenze umuntu ararazwa ku buryo nta n'amahirwe yahawe kugira ngo icyo bari kuba bamukurikiranye icyo ari cyo cyose azashobore no kukiburana noneho yindi cyaha n'ikimuhama akikurikiranweho ariko yabonye amahirwe yo kongwa naburane ibyo nabyo barabimuvukije bamuvutse ubuzima ku buryo mu by'ukuri nyine ni ibintu byabaye imbere ya rubanda abantu bakubitwa n'inkuba ni ukuvuga ko ubutabera bwabaye hari n'ubutabera bw'imbunda niko nabivuga muri makeya ni ubutabera bw'isasu icyo gihe rero ni bwa butabera nk'ubwo abantu bakoresha bari mu mashyamba iyo barwana bashaka gufata leta ndibuka ko inkotanyi zikimara gufata leta y'u Rwanda icyo gihe ndibuka rwose hari icyo kibazo cy'uko abakoraga amakosa no mu gisirikare hari abarasirwaga aho ngaho imbere y'abaturage
biratangaje ko kubona inkotanyi zimaze imyaka ingana gutya ku butegetsi zikaba zikirasira abantu aho ngaho ku mugaragaro ku karubanda nicyo bakoze kitanasobanutse ni ikibazo rwose ni cyose gikomeye kandi ngo donc uriya muntu wamwishe nubwo ari mu ari umusirikare w'u Rwanda ariko gisigaye gishobora kugiramo abantu babi bose baba muri twebwe mu gisipoye pari cyangwa gisigaye gishobora kugiramo abantu bagakora amakosa cyangwa nuko abakoze amakosa bahanwa iyo bidahanwe rero donc nari kubaretse ko iyo ngiyo ari polisi ya leta ari gahunda ya leta ari politiki ya leta kurasa ku manywa y'ihangu kandi ibyo ngibyo gamera bivuze nkuko musanga mfura bivuze mu kanya si nibyo gusa gamera yavuze gamera yavuze ngo harundi butabera abantu bataze niba ugize abarutare harundi butabera tubagenera ubundi busa butabera bwa n'ubuhe ni ukura ni ntuza ni duko ni jagolo ni ubutabera nyine bw'isasu muno uzi Kagame abantu baze Kagame rero buriya abantu bari kubibonamo ikibazo ku ntangiriro avuga ariya magambo abiri ko ari ubutabera budasanzwe azajya aha abantu nubwo ngo abantu bazajya basira ku manywa y'ihangu abantu bagomba kugira ubwoba so ikibazo cyatangiriye aho ngaho ibiro byo tubona ubu ngubu noneho ubu ngubu bisigaye bikorwa noneho n'abantu bambaye gisirikare bambaye imyenda y'igisirikare abantu barishwe rwose ukuntu abantu bagiye bicwa nk'abariya ba rwiseka babanigaguye mu majoro abantu ukuntu bajana rugambanye bishwe kumwe n'umupolisi w'umupolisi basanze bamunigiye imodoka ubundi nibura bakajya bavuga bati wowe ni amabandi yamwishe bakabinyumbanya bati ni amabandi wenda yamwishe wasiye umusore wamwishe turabana kuri isa noneho nanjye nta n'icyo babwiye ni ikibazo gikomeye cyane donc turi mu gihugu turi ahantu atiretse nako kwimanganya kutakiriho naho babeshya bati n'abantu tugiye guperereza niba abaperereza kabura agahiyo ngiyo nibura bakabashyira abantu bati bakabashyira abantu bati tuzaperereza ubu noneho nta biriho donc mu Rwanda ko aho tuzaba dutera imbere niba tugenda dukemura ibibazo noneho turimo turasubira ahabi niko nagusubiza muri make bwana Jean Claude washaka kumva ikiganiro kirambuye twagiranye na Sixberry Musangamfura na Didas Gasana yagisanga ku mbuga nkoranyambaga dusanzwe tubasangizaho ibiganiro n'ibitekerezo binyuranye abanyarwanda bari muri Malawi baratabaza nyuma y'aho ubutegetsi bwo muri iki gihugu bubashushubikanyije ngo bose uko bakabaye bajye mu nkambi babishaka batabishaka twaganiriye muri iyi minsi n'umwe mu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni umunyarwanda uri muri icyo gihugu ku mpamvu zitari zo kuhahungira ahubwo kubera ko ahakorera imirimo irimo n'iy'ubucuruzi akaba ari Eli Umukunzi wadutekerereje uko iki kibazo cyifashe ikibazo gihari cyane izo mpunzi zo mu Rwanda hari impunzi 50 ntabwo ari abanyarwanda gusa harimo abakongomani harimo abarundi harimo abasomaliya abasudani usibye ko abenshi ni abakongomani abarundi n'abanyarwanda noneho abo barimo baraviza cyane ni abakorera ibyashara hanze y'inkambi abashaka ubuzima hanze y'inkambi cyane cyane ubwo ni abanyarwanda ni bene wacu nibo bageze hano bakabihagurukira bakavuga ngo reka dushake uko twabaho ko twirwanaho abana bacu babashe kugira ubuzima babashe kwiga gukora no mu nkambi ngo example hari nuko mu nkambi hari capacity y'abantu 10,000 ariko bakaba bashaka gushyiramo abantu 50,000 rero ubwo kuva kera byaragaragara ko iyo nkambi itabasha kwakira abo bantu ndetse na guverinoma ikagenda ibareka ntabwo bakubwiye uburenganzira explicite ariko yarakoreraga ikabemerera kujya hanze kuva muri 2006 hari ibyo bita amatoken benshi babonye amatoken avuga ko bemerewe gushaka ubuzima hanze y'inkambi kandi mu kwemererwa gushaka ubuzima hanze y'inkambi batemerewe kuzaza baza gufata imfashanyo za HCR mu nkambi icyo HCR izakomeza kubafasha gusa ni protection y'impunzi ariko ibindi bakirwanaho abo bahawe uburenganzira babaye turere kujya gushaka ubuzima hanze y'inkambi nubwo guhera muri 2006 hashize imyaka irenze 15
urumva abenshi muri bo ba bose birwanyeho birwanyeho bashaka aho bakoreraga ugasanga barahabuze aho abamwe babuze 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 andi mazu babamo cyangwa imodoka babamo abandi bakaba batara akaba ibyo bikorwa ntibabigeraho ariko bakaba babayeho ubuzima budasebye rero kubaha iminsi 14 ngo byose babigurishe babisige birukanga ni nko kubabwira ngo nibundi nimujugunye usubire mu nkambi mwongere mutangire kuri zero bakavuga ngo se mwaduhaye igihe byibuze niba rukugurisha inzu ko atari ibintu bitwara munsi y'amezi atatu ane atandatu tukabijya tuzi icyo gihe tuzi iyo gahunda none natwe nk'aba embassy turi hano twaba ari abavuga ikinyarwanda abavuga igiswahili cyangwa abavuga iringara ariko batari impunzi dufite ibyo ashaka gukora hari igihe umwe n'igihugu cyangwa abantu bamwe bafite ubushake buke iyo bakumvisha urwo rurimi cyangwa uvugana nabo bene wanyu b'impunzi atayumva ko nawe uri impunzi rero nawe akavuga ngo nawe ugomba gusubira mu nkambi kandi kubivuga gusa ntabwo bivuga gusa ahubwo ategereza ko igihe haza akavuyo noneho ukabigenderamo akabasahura cyangwa agashobora n'ibindi bibi yabagirira impuguke mu mategeko zibona zite ikibazo nka kiriya n'abanyarwanda bari guhura nacyo mu gihugu cya Malawi Valentin Akayezu Muhumuza ni umwe muri izo mpuguke yakoze umwuga w'ubucamanza mu nkiko zinyuranye mu Rwanda mu gihe cy'imyaka isaga 9 muri iki gihe ari gusoza icyiciro kirenga muri kaminuza mu bijyanye n'amategeko mpuzamahanga yatubwiye muri make uko abona abanyarwanda bashobora kwikura muri kiriya kibazo ku kibazo cy'abanyarwanda bafite ibibazo mu gihugu cya Malawi bamaze iminsi bateragurwa hejuru baburabuzwa n'inzego z'ubutegetsi bw'icyo gihugu cyane cyane ko ari impunzi zahungiye zifite uburenganzira bwo kurengerwa nk'abandi banyagihugu bose hari uburyo bushobora kwifashishwa bakaba baharanira uburenganzira bwabo hari icyo twakwitaho cyane ni inzego zishobora gukenerwa kwifashishwa kugira ngo babashe kuzegera bazisaba ko uburenganzira bwabo bwo kuba muri Malawi impunzi bwitabwaho kandi bukarengerwa mu mategeko nk'uko amasezerano mpuzamahanga arengera impunzi abiteganya ku rwego rw'ibanze hari urwego rw'ubucamanza nk'uko itegeko nshinga ry'igihugu cya Malawi ribiteganya ni urwego rufite ububasha bwo kuvuguruza cyangwa se guhindura ibyemezo byafashwe n'ubutegetsi mu gihe ibyo byemezo hari amahame y'ingenzi bitubahiriza urwego rw'ubucamanza kandi ni narwo rugenzura kureba ko amahame y'ingenzi abungabunga uburenganzira bwa muntu yubahirizwa ibyo ngibyo itegeko nshinga ry'igihugu cya Malawi rirabiteganya neza muri urwo rwego rero hashobora kwifashishwa iyo nzira noneho icyemezo cyafashwe na minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu muri icyo gihugu cya Malawi hagasabwa ko urwego rw'ubucamanza rugihagarika icyo cyemezo kikakurwaho cyangwa se kikaba gisubitswe mu gihe hagikenewe kurebwa ibindi by'ibanze byakorwa kugira ngo impunzi zibashe kuba muri icyo gihugu cya Malawi zitekanye iyo nzira rero y'ubucamanza igomba kwitabwaho igakoreshwa cyane cyane ko ubucamanza bufite ububasha bwo gutegeka ko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ihagarika icyo cyemezo ni ukuvuga ko mu kubisaba agomba gusuzumwa ko icyemezo cyubahiriza uburenganzira buteganyijwe n'itegeko nshinga hakubahirizwa kandi amasezerano mpuzamahanga arengera impunzi yasinyiwe i Geneve mu gihe 1951 urwego rwa kabiri rufite n'umwanya ukomeye mu kubungabunga uburenganzira bwa muntu mu gihugu cya Malawi ni urwego rw'umuvunyi ubwo tumenyereye ku izina rya Ombudsman cyangwa se umuvunyi muri Malawi afite ububasha
ukomeye cyane kandi mu nshingano ze nk'uko itegeko nshinga rya Mbanabiri bigaragaza afite ubwigenge cyane cyane bushingiye ku buryo ashyirwaho. Urwego rw'umuvunyi muri Malawi ntabwo ari urwego rushyirwaho na leta executive power, ni urwego rushyirwaho binyuze mu nzira z'itora kandi bihagarariwe n'inteko ishinga amategeko. Ni inzira ndende inyurwaho kugira ngo urwego yifashishwa kugira ngo urwego rw'umuvunyi rushyirweho mu gihugu cya Malawi. Ni urwego rero rufite ububasha bukomeye mu guhagarika ibyemezo byafashwe n'ubutegetsi mu gihe bigaragara ko harimo akarengane. Aha rero umuntu akaba yakwibaza atese niba bishoboka ko umuntu yaregera urukiko akajya no mu muvunyi. Ubundi uko itegeko nshinga rya Malawi ribisobanura ni uko umuvunyi yitabazwa mu gihe nta yindi nzira isigaye kugira ngo ibe yakwifashishwa. Bikaba bisaba ko habanza kwifashishwa urwego rw'ubucamanza noneho rutatanga igisubizo kinoze, noneho urwego rw'umuvunyi rukifashishwa urwego rwa nyuma. Birumvikana ko izo nzira zombi zidashobora kubangikamo. Hari indi rero, hari urundi rwego ruri muri Malawi, ni urwego rwa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Impamvu uru rwego narwo ari ingenzi ni uko mu nshingano zarwo harimo gukora iperereza ku bikorwa bihungabanya uburenganzira bwa muntu. Ikindi kandi abarugize rugizwe n'umuvunyi mukuru n'uwo muri Malawi bita law commissioner, noneho abo babiri umuvunyi na law commissioner, ombudsman na law commissioner nibo bagenda bagatoranya abandi bantu mu bice by'ubuzima bitandukanye muri Malawi bafite ubunararibonye mu kurengera uburenganzira bwa muntu. Abo ngabo nibo bagize komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu gihugu cya Malawi. Iyi komisiyo ni ingenzi kuko ishobora gukora raporo ikaba yagaragaza akarengane icyiciro runaka cy'abantu kirimo guhura nabo. Ni ngombwa rero ko iyi komisiyo nayo ishyikirizwa byihuse iki kibazo ikagaragarizwa ko hari uburenganzira bw'impunzi burimo guhungabanywa. Ibi ntacyo bitwaye mu gihe urukiko rwaregewe, nta nubwo byabuza ko iki kibazo gishyikirizwa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Izo ngizo ni inzego zishobora kwifashishwa mu gukemura iki kibazo. Ariko ese umuntu yakwibaza uburyo ki ashobora kubikora? Ubwo buryo narebye nsanga hari imiryango y'ibanze ishobora kwifashishwa. Muri iyo miryango ishobora kwitabazwa harimo iri muri Malawi imenyerewe mu kibazo cyo kurengera uburenganzira bwa muntu, ariko hakaba n'undi muryango nasanze ari umuryango w'ibanze, ni umuryango ushingiye kuri Kiliziya Gatolika uwo bita Jesuit Refugee Service. Uwo ni umuryango uri muri Malawi, nkaba mbona ko nawo ukwiye kwegerwa kuko ushobora gufasha mu gukora ubuvugizi bw'ibanze no mu kwifashishwa kugeza iki kibazo cy'impunzi mu nzego zitandukanye z'ubutegetsi. Ariko kandi hari indi miryango izwi birumvikana ko nayo igomba kwegerwa, impunzi zikayifashisha zigasaba yuko babaha ubufasha bukenewe mu gukora ubuvugizi bwose mu nzego z'ubutegetsi ndetse mu rwego no mu gutanga ibirego bishyikirizwa inkiko n'ibindi byose byasabwa umuvunyi cyangwa se komisiyo y'uburenganzira bwa muntu nk'uko byasobanuwe. Ibi rero akaba ari ibintu bikenewe gukorwa mu nzira za vuba. Neza nshishikariza izi mpunzi yuko zigira ubushake n'umwete mu kwishyira hamwe, mu gukorera hamwe, mu guhuza imbaraga kuko bizabafasha kurengera uburenganzira bwabo. Turagushimiye Valentin Akayezu Muhumuza kuri ibyo bisobanuro. Ni naho dusoreje amakuru y'uyu munsi. Mwakoze abayakurikiye, njye wayabateguriye ndi Jean Claude Murindabi hano muri studio ya kane ya Radio Urumuri, naho gahunda z'ibiganiro by'uyu munsi ziteguwe
na Aloyzi Simbunga ni nawe dukesha kumvikana kwamaze no gusakaza amashusho. Turagushimiye Aloyzi mu gufatanya imirimo yose iri muri studio ya mbere ya Radio mu Bubiligi. Nshuti bakunzi ba Radio muri mwese mwese weekend. Arakoze mugenzi wacu Jean-Claude kuri amakuru yari yaduteguye umunsi w'ejo, ariko amakuru avuga ibintu biriho bikomeje kubaho ntabwo asaza. Nko kuri iki kibazo cya Malawi yarangirijeho, murumva ko inama uyu munyamategeko Valentin Akayezu Muhumuza atanze, inama abantu muri Malawi bakwiye kwifashisha. Ndatekereza ko niba batarabumvise aya makuru ndaza kubakorera audio ibibagezeho, batangire bashake ukuntu izi nama uyu munyamategeko abagiriye uko bazishyira mu bikorwa. Nahangaha tuvana ingufu zo gukora ibintu, kubona umuntu kwiyobora aho ugomba kunyura ntuhuzagurike. Ndabwiza ukuri ko abantu benshi bicwa no guhuzagurika mu bibazo iyo bibagezeho, cyane cyane iri mu gihugu kitari cyawe, kubera ko urya mu gihugu cyawe ukoresha ururimi rwa kavukire, uba ushobora kuvugana n'abantu benshi ntawe utinya. Ariko mu bihugu bitari ibyawe uyoborwa n'itegeko, ukayoborwa noneho n'inama ugirwa n'umuntu ukeka ko atakuyobya. Ibiro bikaba bihura neza neza n'ibyo Akayezu Valentin abwiye abagenzi bacu bo muri Malawi. Wa mugani ikibazo kirahari, ariko ibisubizo nabyo birahari, cyane cyane ko ibihugu byo muri Afurika y'ubumanuko, ibihugu byakoronijwe n'Abongereza kera, ibyerekeye uburenganzira bwa kiremwamuntu, ibyerekeye igitugu, usanga bitameze nk'ibyabiriya byacu byakoronijwe ari Abafaransa cyangwa se Ababiligi. Usanga aho ngaho nibura harimo ubushake bwo gukurikiza amategeko. Mwumvise nko urwego rw'Umuvunyi ukuntu rumeze, mwumvise ukuntu batoranya abantu bazajya muri komisiyo y'uburenganzira bwa kiremwamuntu, atari biriya byo mu Rwanda bagenda bagafata abantu bakirwa b'abanoma babashyira mu myanya bakurikije ko batanga imisanzu myinshi muri FPR. Abo ngabo si bo bazagira ngo bakore ibintu binyuze mu buryo, ntabwo abo bantu aribo umuturage azajya kwirukira ngo amufikirize ikibazo, kubera kuko bashyizweho. Nibyo yavugaga Valentin ati uko bashyirwaho biba bitinga icyizere ko iyo wagannye uzi neza ko bagukemura ikibazo. Nibyo rero bagenzi bacu bari muri Malawi, ibi bintu ntimubisuzugure, nimwifashishe aho guvana bwangu mushaka kuntu mugera kuri izo nzego ukoresha ati yababwiye. Umurimo ni uwanyu, nimubikore rero. Ndagaruka none gato ku byo Madamu Lisa Sabagina yavuze byerekeye uko bahuye n'Abesipanyoro mu minsi ishize. Nkaba nanamubatumimiriye umunsi w'ejo, umunsi w'ejo azaba ari kumwe na musaza we hano kuri Radio Urumuri, kugira ngo hejuru y'icyo kibazo cy'abadepite b'Abesipanyoro ari kutumubaze uko ubungubu ubuzima bwa Paul Rusesabagina buhagaze, hanyuma tunamubaze tuzabaza ikibazo cyerekeye uko musaza wabo umwe yaje kubona ko ari umuntu wo muri ambasade y'u Rwanda winjiye mu biganiro yagiraga n'abandi mu gihe universite yari yavizitiye, bakibaza ukuntu yabashe kugera yinjiye aho ngaho muri iyo link ya Zoom. Ariko ntabwo byaciye kuko bamaze no kumuvumbura bamwirukanye, yarongeye arongera agaruka ku bundi buryo bigaragaza ko yari gatumwa. Ibyo rero ejo tuzagira umwanya wo kubyumva mu kiganiro tuzagirana nabo, nambararitse kugira ngo muzagikurikire. Nagira ngo ngaruka ariko ku bintu yavuze Lise Rusesabagina, yavuga ati kudaceceka ubona abantu barengana yarikwe kuba intwaro rwose, ikaba ariyo nayo ntwaro Abanyarwanda bagomba kwifashisha. Nahoze mvuga ngo ndaza gushaka umwanya tuvuge ibyo Abanyarwanda bari bakwiye kuba bakora muri kino gihe akarengane kamere nabi, byose bikubiye muri iyi nteruro: kudaceceka,
ubona barenganya mugenzi wawe kudaceceka iyi ni ryango ni ngombwa nubona umuntu wo mukubita umunyi ruhande urebe nkaho amaso yawe uyadutunga yarebeje ku ruhande no bazuti uyu muntu arazira iki niba utabashe kubibaza igira hirya uvuze induru muvuze induru mubahinduro aho n'abagizi ba nabi kudaceceka buri gihe kudaceceka ubona barenganya mugenzi wawe ibintu wabyifashisha ku nzego zose inzego izo arizo zose kabone niyo yaba ari abasirika baje kumufata bafite imbunda nabo mwababaza turaza kugira igihe cyo kubikurikira nitumara gukurikira amakuru y'Igiswahili turaza kugira igihe cyo kubikurikira muri kiriya biganiro cyuma yagiye akora hari icyo yarangirijeho cyenda kuba icya nyuma agenda asa nk'aho akora imine y'ibintu byabaye n'umutumirwa we wumve ukuntu ibintu byo gutabaza bifite akamaro kuko abanyarwanda icyo kintu ntabwo bakibonye mu burere icyo ku cyangwa se bagitewemo ubwoba barabireka kuko mbere gutabarana byahozeho abanyarwanda baratabananaga bavuzaga inyuma bakakuvuna ariko ubu ngubu kubera ko FPR nyine umugambi wayo wo gukora mu bintu by'ubwiru by'igihu byo gupfunika ibintu ntabwo ishaka ibintu byahagaragara akenshi na kenshi abo baba batabaza baba barimo kurwanayo ntibashaka rero ko babona abagizi ba nabi bayo ngo bamenye icyo gituma usanga bakumira abantu bose bagomba gutabara cyangwa se banatabaza amagambo bakakwima amatwi kubera ko baba bazi ko igiye kubavumbura turaza kubigeraho tugaruka kuri cya gikorwa cyo kwica uriya mwana Jean de Dieu Twiringiyimana uriya mwana urebye ukuntu yahuruje inzego zirara zidasinziriye inzego z'igipolisi inzego z'igisirikare inzego z'abamaneko bamwe ngo bambaye ibicocero aba bantu bose ku muntu umwe ku buryo cyuma yabagiye ba nyirawe bati ati uwo muntu yarakomeye bigeze hehe baramubwira ati bikomeye yindi yari afite n'umuturage usanzwe ntabwo agira n'amashuri ntabwo agira n'amafaranga kuki se aba bantu batatumye nta sogonda batatumye nta ntambwe n'imwe zisigara hagati ye n'ushaka kumenya uko ibintu byagenze aha niho hari ikibazo niho abantu bagomba kugaruka bakakibonera igisubizo kuko iyo urebye ukuntu bari bakajije umutekano bareba uko umunyamakuru akurikirana inkuru bakontura abaturage bari baje aho ngaho ndetse batoteza na be nyirawe mu gihe ba nyir'umurambo ahubwo bari bakeneye ko abantu bafata mu mugongo ariko izo nzego z'umutekano zirimo kubatoteza ukibazotese iki gihugu hari ikindi gihugu ku isi ibintu nk'ibi ngibi biba aho umuntu atagira uburenganzira bwo gushyingura uwe bakavuga ngo baramukwambikira ngo baraguha imodoka imujyana noneho banafate ku isaha barebe ngo ese muramushyingura iminota ingahe iki nta kindi gihugu kibaho usibye u Rwanda rero tuzakwagaruka tugire ikintu tubavuga kuko birakabije birarenze ntabwo abantu bahora muri ibindi kuzagera isi irangira reka tubanze twumve amakuru mu Giswahili hanyuma tugaruke noneho dufite umwanya tubiganira kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo. Weekend njema mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumamosi tarehe 24 Aprili mwaka 2021 ukiwa nami Fabian Mwita. Shukrani na Louise Simunga ambaye ni mwelekezi na mhariri wangu. Kwanza muktasari wa habari.
Kiongozi wa chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda cha Dalfa Umurinzi Ibi Ingabire Victoire hakubaliani na ripoti ya tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda inayosema kwamba kiwango cha umoja na maridhiano kimefika 94% nchini Rwanda. Kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kimeongezeka zaidi na kupita kingo za ziwa na kusababisha mafuriko kwenye maeneo ya bandarini. Wakazi wa mji wa Bunya wilayani Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekosa amani zaidi kutokana na mapigano makali kati ya jeshi la serikali FARDC na makundi ya waasi yaliyoendelea wiki hii nzima. Moto uliteketeza wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali moja nchini India, huku ugonjwa wa COVID-19 ukiongezeka zaidi nchini humo. Mwanaharakati wa upinzani nchini Russia, Nervani Axel, amesimamisha mgomo wa kula baada ya kukutana na madaktari wake wa kutoka nje ya idara ya magereza. Habari kamili. Rwanda. Bi Victoire Ingabire ambaye ni kiongozi wa chama cha Dalfa Umurinzi cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda amepuuza ripoti ya tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda. Akizungumza na BBC jana, Bi Ingabire Victoire alisema kuwa takwimu za ripoti hiyo sio kweli kwa sababu Wanyarwanda wanaishi kwa hofu na hawana uhuru wa kueleza hisia zao na fikra zao wapendavyo. Bi Victoire ambaye ni mwanasiasa wa upinzani anayeishi nchini Rwanda alisema kwamba kuna Bi Victoire Ingabire ambaye ni mwanasiasa wa upinzani anayeishi nchini Rwanda alisema kwamba kuna viashiria vya ubaguzi wa kikabila hata katika asasi za kiserikali. Ingabire Victoire aliongeza kuwa umoja wa kitaifa ni ndoto hadi pale ambapo pande zote zitakapoketi kwenye meza ya mazungumzo na kuwa na mwafaka wa makubaliano kwa majanga yaliyo ya kuwakumba Wanyarwanda wote kwa jumla. Tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda inasema kwamba kiwango cha maridhiano nchini Rwanda kimefikia 94% na itikadi ya genocide imepungua hadi 8.6%. Burundi. Kuongeza kwa kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kumetia hofu ya kusababisha janga kubwa la kiuchumi na kibinadamu nchini Burundi. Kwa mujibu wa habari za Sauti ya Amerika, maji ya ziwa Tanganyika yamepita kingo zake na kusababisha mafuriko kwenye bandari na kuathiri biashara na makazi ya watu. Hali hiyo imelazimisha serikali kuwataka wakazi wa maeneo hayo yanayoathirika katika mji wa Bujumbura kuhama kwa hiari yao au sio kwa lazima, kama ili kuepusha majanga zaidi. Zaidi hii hapa ni ripoti tuliyoipata kwa hisani ya Sauti ya Amerika. Inahusika na kuwahudumia watu walioathiriwa na majanga. Amewashinikiza wakazi wote wa mitaa inayopatikana kwenye mambao ya ziwa Tanganyika kuondoka haraka na kuhamia mahala pengine ambapo hakuna mafuriko ya maji. Tunaomba wananchi wote walioathiriwa na mafuriko ya maji ya ziwa Tanganyika waondoke haraka katika maeneo hayo. Wajibu wa serikali ni kuwalinda raia. Hatutokubali kamwe watu wafariki au wapate matatizo mengine ajili ya mafuriko. Watakaokaidi kuhama, serikali itawaondoa kwa nguvu. Wanaolazimishwa kuhama makazi yao haraka ni hasa wakazi wa vijiji vya Kibenga na Kadi
Zaga katika mji mkuu wa Bujumbura na kijiji cha Gatumba kwenye mpaka na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na vijiji kadhaa vya mkoa wa Rumonge kusini mwa nchi ya Burundi. Haya yanaarifiwa wakati serikali ya Burundi imefahamisha kwamba kitita cha bilioni 2 ya franka za Burundi ndizo zinahitajika haraka iwezekanavyo ili kuokoa majengo na mitambo ya bandari ya Bujumbura yanayokabiliwa na hatari ya kubomoka. Na ikiwa bandari hiyo kuu ya Bujumbura itabomoka, basi itakuwa ni hasara kubwa kwa nchi ya Burundi, kwa sababu ndiyo bandari pekee ya kimataifa ambayo inapokea mizigo na bidhaa zingine kutoka katika bandari ya Dar es Salaam katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bandari ya Mombasa nchini Kenya. Zamaliza Nature Burundi, Sauti ya Amerika, Kigali. DRC. Wiki hii wakazi wa mji wa Bunya na viungani mwake wilayani Ituri mashariki mwa DRC hawajapata utulivu kutokana na mapigano makali kati ya jeshi tiifu la FRDC na muungano wa makundi ya waasi. Kwa mujibu wa ripoti ya Sauti ya Amerika, shule zimefungwa, biashara zimesimama katika mji wa Bunya na viunga vyake. Maelfu ya raia wamekosa makao, huku watu wapitao 30 wakiripotiwa kuuliwa. Hii hapa ni ripoti kamili kutoka Bunya nchini DRC kwa hisani ya Sauti ya Amerika. Limekuwa mjia wasiwasi katika mji wa Bunya kufuatia mapigano inaendelea kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na muungano wa makundi ya waasi katika maeneo ya Ituri ikiwemo FPIC chini ya Kilima. Shughuli za kibiashara, shule zimesimama kufuatia mlio wa risasi unaosikika mjini. Katika mji wa Bunya hali haina kabisa usalama, kwa sababu wanafunzi hawaende shuleni, watu wanakuwa na kiwasiwasi. Na leo ilikuwa siku ya kufunga maduka zote, soko usiingie, lakini meya ya vile anasema ya kwamba watu wakafunga, kunakuwa wamama ambao hawana pesa, vitu vyao vitaharibika kwenye madeko. Mwananchi huyu anahifadhi jina lake kufuatia hali ya kiusalama. Ndiyo, ni ya wasiwasi sana kuanzia saa tano ya usiku, kwa sababu kunakuwa wasiwasi kuanzia ya airport mahali wanaita shari huko, kunakuwa watu ambao wanagusa silaha wamemiliki sasa, na watu wanakimbia wote kwenye zile ya Bunya. Watu wengi wameendelea kuwa na hofu, akisema Marie Yvette Msafiri kutoka mashirika ya kiraia. Tangu saa 10:30 ya asubuhi ya leo, wakaji wa ngambo ya kusini ya town wa Bunya wameamuka, ni moto sana. Tayari wameua watu wengi, lakini maiti yenyewe imefika hapa kwa tumba la wafu la hospitali kuu wa Bunya ni zaidi ya 10. Tuseme hapa sasa ni maiti karibu 11. Eneo la Nyakunde, kilomita 30 na mji wa Bunya, nako wagonjwa walilazimika kukimbia hospitali kuu ya Nyakunde kufuatia mapigano kati ya jeshi tiifu kwa serikali pamoja na muungano wa waasi wa Ituri ikiwemo FPIC chini ya Kilima, akisema Janji Kisimbiliabo akiwa Nyakunde. Ndio wagonjwa, ni habari za huzuni sana kuona kama mapigano haya yanaacha hata wagonjwa waliokuwa na kitu wanaita serum, yani na vitu kwa mikono yao, au walipasuliwa ama walikuwa katika shida kali. Sababu ya hali hii waliweza kuondoka pia, lakini wengi kati yao wamechungwa pale kwa hospitali wakiendelea kupata matibabu. Mzozo wa Ituri ukitatiza wananchi, akisisitiza Yvette Msafiri. Mzozo inaleta shida sana wakaji ya ngambo ya sehemu ya Shari, sehemu kama ya Kanyesi, ngambo kule ya airport, wamekimbia hapa kwa town, watu wakijaa, watu wamejaa, watu wamejaa sana, na wanaunguza manyumba. Maanake ni machafuko na ni machafuko kabisa kwa hiyo wakaji. Kwa hiyo wakaji, wakaji wadhulili wa Bunya hawajui waenda kwa nani, kwa kuwa imetia mingi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likijitahidi kukabiliana na wasi hao kutumia silaha ndefu ndefu. Malivika, VOA Express, Goma. India.
Ripoti kutoka nchini India jana zasema kwamba moto ulizozuka katika hospitali moja ulisababishwa kuuliwa au kufariki kwa wagonjwa wakiwemo wa COVID-19 kadhaa. Hospitali kote India zimefurika wagonjwa COVID-19 kiwango cha kukosa nafasi hata kuwapokea wengine. Serikali ilazimika kukusanya malori na mabasi ili kusaka gesi ya kupumua ya oksijeni ambayo imekuwa haba nchini humo. Ripoti kutoka New Delhi zasema kuwa karibu watu 1,000 wanafariki kila siku. Makaburi yamejaa, hata matanuru ya kuchomea wafu yamesongamana, maiti wanaosubiri kuchomwa wakiwa wengi humo, ikizingatiwa kwamba pia gharama nayo sio rahisi. Iliwabidi wachomaji wa maiti kuchukua maeneo mengine ili kupata namna ya kuwapatia huduma hiyo muhimu kama njia ya mazishi, kama njia ya mazishi kwa wale ambao wanaamini kutumia njia hizo za kuchoma maiti. Kuongezeka kwa makali ya COVID-19 yamesababisha kupungua kwa chanjo za AstraZeneca zinazotengenezewa nchini India, kwa sababu watu wote wazima nchini India wanatakiwa kupokea chanjo hiyo. Hii ilipelekea nchi zilizokuwa zimetumia dosi ya kwanza ya AstraZeneca kutafuta mbinu mbadala. Russia. Alexei Navalny alisimamisha mgomo wa kukataa chakula jana baada ya siku 24 akiwa amefunga kula kutokana na ukiukwaji wa matakwa yake akiwa gerezani. Mwanaharakati wa upinzani wa Russia alieleza kuwa amesimamisha mgomo huo baada ya kukutana na madaktari wake kutoka nje ya idara ya magereza. Navalny alisema kwamba amepata huduma kwa maumivu ya mgongo, na bwana Navalny akaongeza kwamba ametii ushauri aliopewa na madaktari wake ya kwamba angelifariki ikiwa angeliendelea kukataa chakula. Kulingana na BBC, viongozi nchini Russia walikuwa wamepuuza madai ya Navalny wakisema kuwa alikuwa anataka umaarufu. Navalny alirejea mapema mwaka huu nchini Russia kutoka Ujerumani alipokuwa akiuguza magonjwa yaliyosababishwa na sumu aliyokuwa amepewa katika jaribio la kumuua. Naam, huo ndio mwisho wa habari zetu kwa leo. Kabla ya kukuaga, huu ndio muktasari wa habari hizo. Kiongozi wa chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda, Adolphe Umurinzi, Bi Victoire Ingabire, akubaliani na ripoti ya tume ya umoja wa maridhiano nchini Rwanda inayosema kwamba kiwango cha umoja na maridhiano kimefikia 94% nchini Rwanda. Kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kimeongezeka zaidi na kupita kingo za ziwa na kusababisha mafuriko kwenye maeneo ya bandarini. Wakazi wa mji wa Bunya wilayani Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekosa amani zaidi kutokana na mapigano makali yanayoendelea kati ya FARDC na makundi ya waasi kwa wiki moja zaidi. Moto uliteketeza wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali moja nchini India, huku ugonjwa wa COVID-19 ukiongezeka zaidi nchini humo. Mwanaharakati wa upinzani nchini Russia, Alexei Navalny, amesimamisha mgomo wake wa chakula baada ya kukutana na madaktari kutoka nje ya idara ya magereza
kama jinsi alivyokuwa ameomba. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunakamilishia habari zetu kwa siku ya leo, lakini nakuomba uzidi kuwa na wakati mwema huku kiendelea kusikiliza vipindi vyote vya Radio Urumuri. Ulikuwa nami Fabian Mwita, hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni. Agize neza mugenzi wacu Fabian Mwita Nkurunziza, arakoze cyane. Reka rero tugaruke mu biganiro byacu. Nuko nabwiye mu kanya kare gashize, nabwiye ni tugomba gushaka ingamba, kandi ingamba Madame Lise Rusesabagina yaziduhaye kudaceceka igihe cyose mugenzi wawe atatse. Iyo bintu umuntu abigize intwaro ye, akabigira icyo agenderaho buri munsi, tujya kubona ko na bariya birirwa barasa abantu babirukangana cyangwa bafunga bagira bagahagarara. Ibi ngibi ndabivuga rwose bifite ahantu bihera, kubera ko inshuro nyinshi abantu bihagazeho bakaba ati iyo mudushaka mudutegeka ntabwo tubikora, maze mutubwire impamvu. Nimutubwire impamvu uku mutubuza kujya gushyingura mugenzi wacu, mutubwire impamvu, mutwereka aho byanditse. Mwambwira mutiba ababikora bafite intwaro, bazifite nibyo, ariko mwibuke ko n'ufite intwaro abazi ko aba amategeko. Hari benshi benshi baba batatinyuka kuzirashisha, kubera ko bavuga ati ni nyirashisha, ntabwo nzi niba mugenzi wanjye undi iruhande nawe aza kubikora, birangirana mu cyaha genyine, ishobora guhita mfungwa. Nawe aratekereza, uyifite aratekereza. Ikindi cya kabiri ni uko kenshi na kenshi baba bakeneye amategeko yabo babazanye, yari umusirikare, yari umupolisi, akaba ari uwo mu rwego rwo hasi, abategereje ko umuri mukuru kuri we aza kumuha amategeko. Ibyo ni ikintu gituma bagingimiranya mbere yo kuba barasa abantu. Ikindi cya gatatu, ntimwibagirwe ko abo basirikari, abapolisi bakomoka mu baturage. Ese kurya arashe akarasamo mama we na papa we na mukuru we na mubyara we, yataha agasanga niyo barashe, umutima we n'umutima nama yazabikira. Abarimo gushaka kurasa ni abavandimwe, ni abaturanyi. Ibyo rero twari dukwiye kuba tubikoresha abantu b'Abanyarwanda bari hariya, ntibabe banyamwigendaho. Ikibaye kuri kanaka ukaba umuri iruhande ukamutabara, muramutse mubikoze mutyo, nabwiye nti niba udashobora kwegera jya hirya uvuze akaruhu. Ibyo nabyo ni uburenganzira bwawe, nta muntu aza kuvuza ngo kuki uvuze induru. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, niba ngombwa ubona yenda ari ibintu koko bakaje mu murego, mushobora kwiyongeranya nawe mugakoresha ingufu. Nabyo birashoboka, byose biterwa n'uko ibintu bimeze imbere yanyu, ariko mugomba kubona igisubizo. Kuko nimuramuka mutabona igisubizo, muzagenda babavanamo umwe umwe kugeza ubwo nahazaba noneho n'utabariza abandi. Urugero utari kure, murabona nk'uyu munyamakuru Cyuma Hassan, urabona inzitane z'inzira yanyuzemo, uko buri sogonda, buri metero yenda ijana, buri kilometero yabaga yegera gufatwa. Iyo bera byarabaye bagahita bamufata. Urumva umuntu umwe Abanyarwanda bari kuba bahombeje, ariko bahombye umuntu ukomeye cyane wabatabarizaga mu gihe gikomeye. Uramwayuka umwaka yamaze, hafi umwaka yamaze muri gereza, uzi ko yiceniye cyano ishema, ntabwo yari ifite uyikoresha. Ariko abantu babuze amakuru yajyaga atangaza mu buryo bwo gutinyuka agira yihariye, ari mu banyamakuru bake, cyangwa niwe wa mbere
banyamakuru batinyuka hariya bibuka mu kiganiro twagiranye gushize ambwira ati igituma ntinyuka nuko nemera ko ibyo nkora nta mategeko kuba byinshi kandi bafitiye akamaro abanyarwanda iyo principe uba afite principe yihariye ibyo akora nta mategeko byica kandi bifitiye akamaro abanyarwanda bituma rero akomeza kubikora nababwira nti mutekereze igihe yamaze afunze ukuntu abantu babuze amakuru bakajya babona abantu bahohoterwa nta muntu batabariza abatabariza bakagira aho bakajya babona utuntu dukeya bagafunga ariko we akubwira ko akurikirana inkuru kuva yayitangira kugera ayirangije akaba ari cyo abantu bamukundira inkuru yayitangira yageze hagati agatanga aho igejeje akerekana ibyahindutse akerekana n'ibyo ategereje ko bizahinduka noneho ku nkuru ikurikira akakubwira icyo yakoze ikindi aha rero ni ubunyamakuru bw'umwuga koko kandi abikora neza n'abariya bose bashaka kumutambika mu mitego imbere babura aho bamuhera kubera ko akura itangazamakuru rye akurikije umwuga reka n'abatindiye ndabahe iriya nkuru ya nyuma aherutse gukora kuko we n'uyu mudamu bari kumwe bashyizwe batunzwe intoki cyane n'abo ngabo bari bakeneye ko ibintu byabo barimo gupfurika bamaze kwica uyu Jean de Dieu Twiringiyimana bitajya hagaragara cyuma ku ruhande rw'umutangazamakuru bamvaga bamwanze kuko yabigeza ku banyarwanda n'uyu mudamu mushikiwe bakamwanga kubera ko yavugishaga ukuri ngira ngo umuriro ukaba ushize turababwira nti uyu mubyeyi ari mu banyarwanda bake bagira gute batinyuka bakavuga ibintu ubona ahagaze ku maguru y'ibihumbi reka noneho twumve uko bagenda babiganira na cyuma biraduha ishusho nini y'ukuntu abantu batinyutse nta kintu cyagombye kubabaho rwose ni ibintu byoroshye ni ibintu bishoboka ni ibintu bitagombye kugira uwo bibangamira kubera ko ni ibintu umuntu aba aguye kwitabaza buri gihe rero ni ibintu rwose bikomeye cyane reka tubanze turebe mugenzi wacu cyuma uko abivuga noneho turaza tugira icyo tubivugaho yenda mu kanya gato reka tube twumva akaririmbo tube turuhuka mu gihe tugishaka ubutumwa bwa cyuma Gahemba mazi amagwa yisina nari guya guye nari guriye dambe kajanze ryagahwera ryagahwerekera yewe ye akami nyambi yawo nkarasa nkazibwira abahungu bakanje babandirimba mu gitaramo yewe Thank you.
Uganda bakamo mweko wayo inganda ngaicheranya kavaja ngaisiria abahungu bakareba bandirimba mu gitaramo iyo weye birangiye rero kuva icyo gihe murambo ntawa ubonye ntituzi rengero ryawo duhora mugira iro duhe n'ubutware ducanya twunamiye umuntu tutabona ese koko niba uwo muntu yarapfuye bamuduhaye tukanamushyingwa tukava mu gihirahiro ibi bintu bikimara kuba nkanje nahise mbona yuko nta leta itica sevure njye mbikubwiza ukuri wenda numbona zambone nibo ntawo nasigaye niyo baza bakanyica urumva ariko noneho twahise tubona ko nta leta itica niba ufata uruhinja rungana kuriya ukamwica ubwo se njyewe nsigaye he umuntu amwagize amahirwe kubona umurambo amaso ku maso twamubonye amaso ku maso nasanze ameze ati kuvuga ngo yari afite isasu ahangaha ku mutwe niho hantu twabashije kubona n'amaraso yaruzuye mu maso hose n'amaso akanuye ni ukuvuga ngo akanuye nyine atabumbye twamubonye nyine na hano baramwogoshaho ukuntu ntabwo nzi uko byagenze nyine ariko icyo nabonye ni isasu ryahangaha n'amaraso yuzuye mu maso ibice by'umubiri byose mwabibonye mwaba witegereje neza ni ukuvuga ngo ibice by'umubiri twabibonye byose biriho ariko yarangiritse yangiritse mu gatuza bikomeye ashaka kwaka interiviyu mubonye ibibaye ibintu byo mufate gute byo ubwo bwa mbere twabibonye muri iki gihe
ibintu bikomeye cyane, urabona no mu nzira nta turi kugenda tururuvunge nk'abaturage byadufasha indi ntera, basanga harimo n'abandi ba niyo mpamvu wumva ko njyewe urumva sinzi aho nakwerekeza kubera ko ntajye gusa ntabigenza gute mbega byamfata indi ntera. Turimo saa y'igicuku hafi saa moya turimo twihishe turagenda muri ibi bishyamba kugira ngo turebe ko twazicika, ibintu tubikora dute? Ibi bintu nanjye njye nta bushobozi mfite nabikora. Ubu nibo bafite ubushobozi babonye kohereza abantu bafite sivili, umushoferi wanyu bamubannye, natwe ubwacu abantu turi kodiringaga wumvise emosiyo batubwirana. Ese nka nk'umunyamakuru uri bitekerezaho iki ugendeye ku byo wiboneye? Ibintu birakomeye, ibintu birakomeye. Njyewe ubwanjye nta bushobozi mfite bwo kubyoroshya. Ati wowe urabufite? Oya, hari ikintu usaba ujya tuganire. Umuntu arapfuye birarangiye, gushingura biraraye, inzego z'umutekano zakamijije gutya, zirashaka gukora ibindi bikorwa bya mfura. Ndikubonaga ko ari njye wototeraga abashaka kumfata, bahamagara ngo imodoka zize, bahamagara za Interforce. Nyine wumve ko n'umuntu ushobora kuvugira uru rubanda rugufi hari undi muntu waruvugira. Twebwe ubwacu tuba twemeye yuko tugomba gushyingura umuntu wacu, tukaba dushima yuko leta nayo ibihagaze ireba ireberera abaturage, kuko buriya yararebye ibintu uzamuntu akwiye kwicwa akava muri sosiyete nyarwanda. Ikintu rero cyiza nabonaga, ahubwo wowe hari ubundi bwenge cyangwa urimo indi mari ku buryo waje nkabona udukururiye ibibazo? Twebwe icyo dusaba ni baduhe umurambo tumuhitushyingure, tumenye ngo umuntu yarapfuye, tunarire twihanagure. Ni ka kazi gakomeye kandi katoroshye, ni akazi tugomba gukora uko byagenda kose. Ni mu gitondo, ni ku manywa, ni nijoro, ni mu mvura, ni mu izuba ryinshi, uko byagenda kose tugomba kugakora. Ni akazi gakomeye kandi katoroshye, ni inzira y'inzitane, ni inzira ndende kandi igoye. Umunyamakuru Ishema TV ahagurutse mu rwa mukuru w'u Rwanda Kigali. Ni kuri uyu wa kabiri w'itariki 20 z'ukwezi kwa kane umwaka 2021. Ni ku isaha isambiri za mu gitondo, imvura ni nyinshi yaramukiye ku muryango iwacu, ni ko babivuga. Ni mu Kinyarwanda berekeje mu burasirazuba bw'u Rwanda, ni mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu. Abenshi mwarabimenye, nibyo mwarabyumvise neza. Twiringimana Jean de Dieu yishwe arashwe n'igisirikare cy'u Rwanda n'abasirikare bakora muri aka gace mu mudugudu wa Murehe, akagari ka Murehe, murenge wa Muyumbu, akarere ka Rwamagana, ni mu burasirazuba bw'u Rwanda. Aha mwarabyumvise uko byagenze. Nabikuye hehe? Ni ku Ishema TV. Twagerageje gukora aka kazi gakomeye kandi katoroshye, twabagiriyeyo, mwarabyumvise. Icyumweru kirashize, niba mubyibuka neza, n'iminsi irindwi ishize nyakwigendera yishwe ari ku wa kabiri. Icyumweru kirashize. Umuryango wumvikanye ku Ishema TV batakambye inzego z'ubuyobozi bw'igihugu basaba ko bahabwa umurambo. Mwarabyumvise. Uyu munsi mu guhaguruka kwacu n'itsinda rigari rikereye itabaro ry'Ishema TV yemeye gukora aka kazi gakomeye, turerekeye tugeze ku Muyumbu. Ni mu mvura nyinshi, ibihu byahuditse, imvura ni nyinshi, turemera turagenda. Tukigera muri agace kw'abanyakwigendera twasanze ari ikibazo gikomeye cyane, uburyo kujya gufata umurambo ku bitaro by'akarere ka Rwamagana niho nyakwigendera yararuhukiye. Twatanze umusada mu modoka yacu y'akazi, turabatwara turabatabara. Ni ku buntu, niko biba bigomba kugenda. Umutima wo gufasha gutabara na byahoze mu mico yacu ya Kinyarwanda, niko biba bigomba kugenda. Ubwo tuhagaze, inzego z'ubuyobozi zisaba uyu muryango gutanga lisite y'abantu 20 bari bitabira umuhango wo gushyingura. Lisite irakorwa nk'uko mubibona hano ku mashusho, lisite yarakozwe. Natwe mu gutegura akazi kacu ka buri munsi tuba tugiye kugakomeye,
turiyandikisha mu kwiyandikisha itsinda ry'abanyamakuru ba Ishema TV twishira kuri liste ubwo ubutasi buratangiye baratumonitoringa intambwe ku yindi urugendo ku rundi kubera ku mutima wacu nta kibudushinja tuzi ko turi gukora iby'amategeko twemera kandi ni uburenganzira bwacu kandi cyo tugomba gutabara turemera dufata urugendo duhaguruka mu yumbu twerekeza mu karere ka Rwamagana ni ku bitaro by'akarere ka Rwamagana birumvikana turahageze waba bagize umuryango inzego z'ubuyobozi rabasabye kohereza abantu babiri ku bitaro bya Rwamagana gufata umurambo wanye kwigendera tugeze kuri bitaro by'akarere ka Rwamagana ku isaha y'isasita zuzuye ku isaha y'Kigali mu Rwanda kuboni ku isaha y'isaine kuri ta universal abantu mubyumva gutyo iyi ni inzira ndende ntibagiye gutanga umurambo ahubwo bakomeje gukurikirana intambwe z'umunyamakuru tugeze intunga twerekeza ku bitaro by'akarere ka Rwamagana twahagaritswe n'abapolisi babiri imodoka yacu bayikura mu zindi barayihagarika izindi abandi barababwira ngo babuyikomereze umupolisi waduhagaritse iminota itanu bajya ku byombo baraza bareba mu modoka yacu bavuga ku byombo gusa ibyo twatekereje ni uko bashaka kureba ko mu modoka yacu bamaze kwimenya bashaka kureba niba harimo umuntu umwe bareba ibikorwa byabo bakora basanga turi benshi baratureka turagenda barakomeza baratumonitoringa baradukurikira intambwe ku yindi ibyo gutanga umurambo ntacyo bibabwiye no gukurikirana umunyamakuru tugeze ku bitaro by'akarere ka Rwamagana twebwe duparika imodoka kuri sitasiyo ihari intambwe ku yindi intelligence zituriho bigeze ku isaha y'isaa saba saa munani saa cyenda abari mu bitaro guhabwa umurambo ni ikibazo haje imodoka ije gutwara umurambo ihageze habaho gusubiranamo hagati y'inzego z'ubuyobozi bw'ibitaro bya Rwamagana n'inzego z'ubuyobozi basubiranamo ibyari maze gusinyira umurambo ko bawutanga biba ikibazo ntibawutanga saa kumi zuzuye abagize umuryango wa nyakwigendera barasohoka murabibona ngaho bari gusohoka mu bitaro ni amajwi natwe n'amashusho twafataga mu buryo bw'ikoranabuhanga mu buryo bukomeye baramonitoringa tukamonitoringa tugakora ka kazi kacu gakomeye mu gutaha hahise bageze ku marembo y'ibitaro bya Rwamagana hahise haza imodoka akarere ka Rwamagana ihagarara mu ntambwe zabo nka makumyabiri havamo umwe wambaye umwenda wa daso agenda avugisha umwe muri aba bantu ari uwitwa Mukamuna na Innocente ibyo twavuganye ntitwabimenya imboni zacu ntabwo zagezeyo ariko amashusho twayabonye bakimara kwinjira bagezemo imbere mu bitaro indoro ziravuka ntambara iravuka ntambara ikomeye cyane igeze saa kumi n'imwe zuzuye neza tubwiye bati umurambo urasohotse twacaniye itabaro twe tugenda imbere birumvikana turamonitoringa dukora akazi kacu gakomeye kandi katoroshye ubwo bwaje kugenda bateye intambwe bagenda natwe tugenda tubari inyuma basohotse mu bitaro hasohotse umwe uri muri iyo modoka y'akarere ka Rwamagana yari umushoferi n'undi muntu wambaye sivile ari kumwe na daso yumvikanye kuri telefone avugana n'abandi ku cyombo ati se muri murakareba kari imbere cyangwa kari inyuma nta wundi bavugaga akamodoka k'umunyamakuru nge ndavuga imodoka ariko bavugaga akamodoka ngo mukarebe niba kari imbere cyangwa niba kari inyuma tukarangize ibyo twe twari tubizi twarabyumvaga twakoresheje ibishoboka byose dukora akazi gakomeye kandi katoroshye muri tugeze ahitwa intunga dutaha twerekeza i Rwamagana ku mirometero nka 50 ya modoka itwaye umurambo wa nyakwigendera yaje iguruka ni mu kirere imodoka bazikuye mu nzira murabibona mu mashusho irimo iragendera mu 180 abazi umuvuduko w'ibinyabiziga ibi murabyumva nibyo murabyumva yesi umuvuduko hejuru inyuma gato hari indi modoka y'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu Rwanda RIBE nayo yakeye itabaro yacanye amaremare iraguruka murabibona baherekeje nde baherekeje umurambo wa nyakwigendera natwe turi mu kazi gakomeye kandi katoroshye fata umuhanda w'igitaka aho izi modoka ubyo zagurukaga
kubeshye nakwiye ngo nazikurikira nta n'impamvu yo kuzikurikira kuko bari bari mu kazi kabo nanjye ndi mu kanje kandi akanje binsaba kugenda gaci kubahiriza amategeko y'umuhanda ubwo geze hafi ko abanyakwigenda dusanga ibintu byahinduye isura karitsiye metero imwe metero ijana imodoka y'igisirikare metero mirongo itatu imodoka y'igipolisi metero mirongo itanu imodoka ya ribu byari bikomeye umutekano wari wakajijwe mu buryo bukomeye byatumye nibaza nise uyu muntu yabakomeye ku ruhe rwego bari batubwiye bwa mbere ko bamurashaho kugira nk'icyo kwiyo makadamiyo naje kubona ko atari byo imodoka zikomeye z'igihugu igisirikare vewiti za gisirikare izisanzwe zitwara abajenerali ubutasi bwari buhambaye bwari buri ku rwego rwo hejuru bikomeye cyane ininyoni itamba bayimonitaringaga isazi bayimonitaringaga intambwe ku yindi baturiho natwe ntacyo twishinja twerekeje ku irimbi turahageze twasanze ibintu byahinduye isura muri metero ijana imodoka yacu niho twayisize iyo bari bakiyikurikirana birumvikana ibi nabivuzeho tugeze muri metero ijana turagenda twari turi kuri lisite y'abagomba gushingura tuhageze turakaraba abari gucekinga bacekinga abona ko turi kuri lisite turatambuka metero eshatu duhura n'umupolisi w'inyenyeri eshatu aratubwira ati cyuma hasani diyedoni urukuryayo yaranzi byose yarabizi mubwira ko nje gushingura areba kuri lisite asanga ndiho ati oya ati reka mbanze mbaze abankuriye numve niba wemerewe gutambuka mu gihe akibaza ibyo ndamusubiza nti ubwo bitemewe ko dutambuka reka twisubire nta mpamvu yo kwica amabwiriza ibi nibyo rubanda babibonaga bari babihanze amaso bikimara kugenda gutyo twisubiriye inyuma byaba bigeze ku isaha y'isaa 12 z'umugoroba dushaka interiviyu mu gushaka interiviyu ya mbere twavuganye n'umuturage wa mbere tumubaza tuti mumaze iminsi musa kumwe ahabwa umurambo wanjye kwigendera mwawubonye mwabyakiriye mute ako kanya hari umugabo wari wambaye sivile ari kodinga ikintu cyose kirangiraho iyo interiviyu ikirangira umunyamakuru yabaye nk'uwigirayo ajya gufata interiviyu ku ruhande abantu bambaye sivile bahita bamugota ni bane twababonye ni abasirikari ni nasi ni za maneko ni abagome batatwifuriza neza ubwo icyaje gukurikiraho twaje kubirinduka turakata ngo yahamagara ati muzane imodoka yahamagaraga muri interforce special force bati muzane imodoka twamugose aturi hagati ngo mugusubire inyuma intambwe bandiho ku yindi abaturage nibwo bahise bafata barangota tuvuba bagira igishyamba mu bigori mu masaka mu ishyamba ni mu masaha y'ijoro ni mu mwijima umurya umutsima umwijima ukomeye cyane ubwo mu gutaha ariko tutikira aho ngaho ikindi kintu nababwira cyangwa se nabibutsa ni uburyana umurambo wari ushyinguwe ntabwo twemerewe kuhagera kuhakandagira cyari kizira ntibashaka ko ikibazo cyongera kumvikana mu itangazamakuru ibi byo murabizi ntibisanzwe ubwo icyaje kubaho ngaho byaje guhindura isura ni ubujyana umurambo wa nyakwigenda bawushinguye hari abasirikare hagoswe n'abasirikare n'abapolisi bari benshi ukagira ngo ni umujenerali wapfuye bari bagose nta baturage bari bemewe kuvugana intambwe ku yindi hari abagabo bari bambaye ibicocero imyenda yacitse n'ibodaboda byacitse bashaka kumonitaringa akantu kose icyo umuntu uvuze bashaka kucyumva umwuka barashaka kuwufata tukibaza tuti niba ari umuturage wapfuye ari inzererezi nk'uko inzego z'ubuyobozi zabivuze kuki bakoze ibintu bimeze bitya ingabo z'igihugu igipolisi cy'igihugu imodoka z'igihugu twabibonye ubwo abo baturage baradukomeza kuduheka bavuga amagambo akomeye bati nyaboneka tukuri inyuma ati bashaka kukwica ariko ntabwo tuva mu nzara aho kugira ngo upfe natwe twapfa ati baratwitangiye bikomeye ati ntabwo tuzakuva inyuma
nuko byagenze agataho ngaho ndashaka kugira ngo tubanze twumve interview twatse ari nayo badufatiyeho uyu muturage twatangiye tumubaza uko yakiriye uyu muhango wo gushyingura n'uburyo yakiriye ni muri iki kiganiro mwagize ibyago byo kubura umuvandimwe wanyu maze iminsi bigaragara mu itangazamakuru ku Ishema TV ivuga ko umurambo mutawubonye uyu munsi mwabonye mwabyakiriye mute kuvuga ngo uyu munsi twabonye twabyakiriye neza nubwo byaciye mu nzira zitari zoroshye kubera imvura nawe urabibona dushyinguye muri aya masaha ariko mu by'ukuri niba hari ikintu gishimishije mu miryango ni uko tumushyinguye pe nibwo twumva turuhutse mu mitima nibwo twumva twishimye naho ubundi ntabwo byari byoroshye byari inzira nini kuva kwa kabiri umuntu yarapfuye twatumushyinguye ku wundi wa kabiri cyumweru twirirwa tumwirukanaho buri munsi ariko ubu turaruhutse ubundi yakibaza no kubera ikirinze gutwara igihe kingana gutya ntabwo natwe tubizi ubwo wenda hari impamvu kuko iyo mpamvu sinabasha kuyisobanura njyewe ubwanjye ariko ubwo nk'inzego z'ubuyobozi zo zirabizi kuko twagendeye kuri gahunda za leta ubundi gahunda yo gushingura yari iteye ite kuko ubu ngubu tuvugana tugeze ku isaha y'isaha 12:15 z'umugoroba gahunda yo gushingura yari iteye ite ko uno munsi ni ukubera gahunda yo gushingura ku gitondo batubwiye ngo turajya kuzana umurambi rw'amagana ariko ikibazo cyavutseho n'imvura imvura iragwa biba ngombwa ko amasaha yisunika hanyuma tugeze n'i Rwamagana nabwo urabizi ko ibi bintu by'imodoka nabyo bigenda gake gakeya bitewe n'uko ziba ari nyinshi mu muhanda nicyo kinyonda cyabitindije cyane ariko mu bigaragara pe umuryango urishimye ndetse urananezerewe kuko turamushyinguye turaruhutse twabikurikiraniye hafi byatwaye umwanya munini muri mu bitaro mo imbere twe ntabwo byari byemewe ko twinjiramo mo imbere amakuru ibyo bababwiye muri mo imbere mu bitaro nahe makuru wasangiza abantu ku buryo butandukanye kugira ngo twinjiramo biba ngombwa ko badutanga imyenda yo kwambika umuntu ariko mu bigaragara hari ibintu biba birenga umuntu undi ntabwo biba byoroshye mo imbere mu bitaro twamaze umwanya utari mutoya kuko twageze nko mu masaha ya saa sita twahagurutse mu kanya nka saa 10:00 dutegereje ubuyobozi buri gukurikirana gahunda n'ukuntu umuntu yataha ntabwo byoroshye uti ntabwo byoroshye dusobanurire ukuntu byari bimeze nyine ibyo bintu bitoroshye bitubwira ni ukuvuga ngo ntabwo byoroshye ntabwo ari ukuvuga ngo ndi kwanga gutanga amakuru ariko nk'imbere mu bitaro ntabwo byoroshye nyine bakurikiza amategeko yabo gusa bamuduhaye turamureba igihe yari amaze namwe muracyumva tumaje kumureba ntabwo turasohoka abandi bakurikirana ibyabo nyine nuko turataha umuntu amwagize amahirwe kubona umurambo amaso ku maso twamubonye amaso ku maso mwasanze ameze ate ni ukuvuga ngo yari afite isasu ahangaha ku mutwe niho hantu twabashije kubona n'amaraso yaruzuye mu maso hose n'amaso akanuye ni ukuvuga ngo akanuye nyine atabumbye twamubonye nyine na hano baramwogosheho ukuntu ntabwo nzi uko byagenze nyine ariko icyo nabonye ni isasu ryahangaha n'amaraso yuzuye mu maso ibice by'umubiri byose mwabibonye mwabitegereje neza ni ukuvuga ngo ibice by'umubiri twabibonye byose biriho ariko yarangiritse mu gatuza bikomeye abadukurikiye wumve ko mumushinguye muri Herimbi ahagana he shingwe mu irengero ry'ubujyujyu twebwe dushyingura abantu ariko nimbabwira ngo ubuyobozi burakoze kuba bwemeye kuduha uyu murambo tukawushyingura mu mahoro turaruhutse pe turaruhutse n'umuryango ntabwo ugaragaza ibyishimo ariko ushimishwa no kuba uyu muntu atashye tukamushyingura kuko byaciye mu nzira nyinshi kugira ngo uyu muntu agere muri irembo ry'ubujyujyu uyu munsi aya masaha turagushimiye ku kiganiro cya Ishema TV kandi mukomeze kwihangana sawa murakoze cyane nyuma y'ahangaha inzego z'umutekano zakomeje kudukurikiranira hafi bikomeye hari umugambi wateguwe uza kuburizwamo ni umugambi wateguye mu buryo bukomeye mu ishyamba mu biguri wasanga imodoka z'igisirikare ziparitse ahantu hihishe vewiti ya gisirikare imodoka z'igipolisi ribu yari hari
nayo yari paritse hirya aho ngamo dushyamba ibyo bashaka nago tubizi ntibigeze batubwira icyo baturega ntigeze batubwira impamvu y'ibyo cyari kidigamije kwari kudushimuta bakadufatira nayo masaha y'ijoro bashaka kudushimuta mu rugo kurikanga muri ayo mashyamba no muri ayo masaka abo twagize ngo abaturage bagenzi bacu uburyo bari biyambariye bambaye ibikweto bishaje iboda boda iwacu mu cyaro babyita ibicocero tukagira ngo ni abaturage bagenzi bacu naho ni abakozi bari kutuneka ubwo nahamagaye umushoferi tumuhamagaye aratubwira ati imodoka yanjye bayigose igisirikare kiri inyuma sinshaka kujya imbere cyangwa imbere ubwo icyakurikiyeho nahise nkoresha ubushoboka byose ndatabaza nitabaza izindi nzego nibwo babonye ko nagiye n'ababantu twe turi kumwe bambaye ibicocero bahamagara ba bandi bagose imodoka bati ahantu agiye twahamenye agiye ku muryango wa nyakwigendera agiye kwifungirana mu nzu atabaze bahise bari kuri imodoka barirukanka bajya kudutanga imbere mu marembo yo kwa nyakwigendera aha twasanze imodoka nyinshi abaturage impinja abasore abana abakecuru n'abasaza bakoze imyigaragambyo ikakaye bati ni umunyamakuru ari mu kazi ntacyo bumurega mumureke atahe ubwo abantu bambaye sivile nibo batangiye kotsa umuriro bashaka kutwaka ibyuma bifata amajwi n'amashusho biranga ibi by'ubusa batwotsa igitutu baducaginga ibyaha mu byinshi bikomeye ariko abaturage bari bahari babibonaga natwe baradukurura bashaka kwinjira mu modoka y'igisirikare cy'u Rwanda RDF Rwanda Defense Force zari ziraho abaturage bavugije induru ibintu bihindura isura nibaza nise ikibazo ni ikihe icyakurikiyeho ukwari ugushingura byaje kuba amaganya byaje kuba amarira ubwo ibintu byasakuje cyane birangamira by'ubusa kudusibisha amajwi birangabirananirana amashusho birangabirananirana birangabiri by'ubusa umutekano urakazwa mu buryo bukomeye bashaka kunshimuta kunjyana banziza ubusa ukibaza impamvu umuntu yaje gukavaringa inkuru y'umuntu wapfuye umuntu ahubwo umunyamakuru akaba ari ubigenderamo ni ukuri abantu batubwiye byinshi bavuze ko imuyumbu ho hatoroshye havuze byinshi bikomeye kandi bikakaye ni amagambo atoroshye y'abaturage ubwo igisirikare n'igipolisi byahise bijya kugota urugo rw'abanyakwigendera mu buryo bukomeye cyane kandi uburyo butoroshye bakomeza gushyira igitutu ku munyamakuru abaturage baranga barumagihwa bati mwishe benshi ibyo mwakoze muzabiryozwa uyu munyamakuru avugira rubanda uyu muturage we twaganiriye yagize ati wa munyamakuru urimo iboro ugeze ahangaha ibintu bihindura isura igipolisi igisirikare bari bakugose ibintu bikomeye cyane urabonamo ko mu gushyingura twari twishimiye ko umurambo wawe uduhaye turi kumushyingura nibwo ubonye ko ibintu bihise bifata indi ntera nawe wari uhibereye urabona ahantu kigenze mbega ntacyo navuga ndumiwe njyewe abanyamakuru baratwatatse inzego z'umutekano zambaye sivile kandi mwabonye ko polisi ubwayo itabishakaga yashakaga ko batubujije kujya aho gushingurira bakatubwira ngo umubare gushingura ntabwo wemewe warenze kandi twe twamaze kwiyandikisha ku bantu bari bwishingure ariko igikurikiye ngo twashaka kwaka interiviyu mubonye ibibaye ibintu byo mufata gute ibintu byo nibwo bwa mbere twabibonye muri iki gihe ibintu bikomeye cyane urabona no mu nzira n'aha turi kugenda turi uruvunge nk'abaturage byadufashe indi ntera basanga harimo n'abandi ba niyo mpamvu wumva ko njyewe
urumva sinzi aho nakwerekeza kubera ko nage ndetse ntabigenza gute mbega byamfata muri ntego turimo saa igicuku hafi saa moya turimo turihishe turagenda muri ibi bishyamba kugira ngo turi ko twazicika ibintu tubabikora dute ibi bintu nanjye njyewe nta bushobozi mfite nabikora nibo bafite ubushobozi babonye ko bohereje abantu bafite sivili umushoferi wanyu bamubannye natwe ubwacu abantu turi kodiringaga wumvise mose iyo batubwirana ese nka nk'umunyamakuru uri ubitekerezaho iki ugendeye ku byo wiboneye ibintu birakomeye njyewe ubwanjye nta bushobozi mfite bwo kubyoroshya hasi wura bufite oya hari ikintu dushobora tuganire umuntu arapfuye birarangiye gushingura inzego z'umutekano zakamijije gutya zirashaka gukora ibindi bikorwa byamfura mbikwabonaga ko ari njye wototeraga bashaka kumfata bahamagara ngo imodoka zibahamagara za interfosi wumve ko niwo muntu ushobora kuvugira uru rubanda rugufi hari undi muntu waruvugira twebwe ubwacu tuba twemeye yuko tugomba gushyingura umuntu wacu tukaba dushima yuko leta nayo iba ihagaze ireberera abaturage kuko buriya yararebye ibintu za muntu akwiye kwicwa akava muri sosiyete nyarwanda ikintu rero cyiza muntu abonaga ahubwo wowe hari ubundi bwenge cyangwa urimo indi mari ku buryo waje nkabona udukururiye ibibazo naje bahita bashaka ko dufata twese ni ukubera nawe utekereza aho hantu umuntu yarishwe azira ukuri bagiye kumushyingura abandi nabo bagiye kwicwa tugenze guteka tuseka icyari umutekano ukwari ugushyingura uherekeza umurambo wa nyakwigendera nk'uko bisanzwe bihindutse intambara intambara yashojwe intambara yatangijwe n'igisirikare intambara ikomeye cyane abaturage bati ibi ni ugutwangisha ubuyobozi ni ugutwangisha ubutegetsi sinzi iki niba ari igisirikare cy'igihugu ni amagambo yavuzwe ubwo muri uko kuva aho ngaho byaba bigeze ku isaha y'isaha moya n'iminota 30 abasirikare na polisi bagose urugo nk'uko bajya kwigendera nk'uko uyu muturage yabitubwiye ni ukuvuga ngo umuntu yaje arahankora avuga ati uko ureba ibintu bimeze bagiye kubajyana mwese nibamara kubajyana n'indi uzasigara avuga ibyabereye hano hantu nuko arangirana tugeze mu rugo nabwo dusanga hariyo abapolisi dusanga hariyo n'abantu bambaye sivile twaketse ko ari abasirikare kuko harimo abasirikare njyewe nzi bahariya ndangije ndavuga ibintu noneho ncika intege numva ndihebye noneho ndavuga ni ndapfuye umunsi wanjye urarangiye hari abo barambwira ngo mwebwe muri bande tahati turaba muri uru rugo ngo ko tutabazi hano tubona mu rugo habaye umwijima ahantu hose wareba hirya mu bishyimbo ukahabonayo umuntu wareba hari ahepfo ya tuwarete ukahabonayo umuntu mbega nahageze ngira ubwoba ndavuga ngo reka njye gusaba amazi yo kunywa mu baturage noneho maje kujya gusaba amazi mbona umupolisi arankurikiye icyakurikiyeho bamwe muri uyu muryango bahunze mu duce dutandukanye bakwira imishwaro kuko ibintu bye byahinduye umurishyo ikiboko cyari gihari imbaraga zari zihari z'igisirikare babonaga ibintu bidasanzwe nguko gutaha kwacu icyari ugushingura abasirikare bakigize intambara imirwano bakoresha imbaraga z'umurengera ariko biranga ibintu byose abaturage bashyira hamwe iherezo ryabyo ni irihe rizagana hehe igisubizo ni ikihe inzego z'ubuyobozi zizavuga iki kuri ibi bintu bizaba ikimwaro ku babikoze ababikoze bakagombye kubihanirwa bakoze ibintu binyuranyije n'amategeko igihugu cyacu kigenderaho abenshi bakibaza izi mbaraga z'umurengera igisirikare gikoresha ku bintu bya ntabyo bidafite n'icyo bitwaye impamvu yabyo abenshi barabyibaza igisubizo kizaba ikihe umwanzuro uzahuye niba umuntu asigaye ava mu rugo akagenda afite ubwoba azi ko atari bugaruke agasezera inshuti ati murabona ngarutse irahabanye cyane ibi bizarangira ryari ni urugendo rutoroshye kandi rukomeye nyakwigendera Twiringiyimana Jean de Dieu yishwe kwa kabiri w'icyumweru cyashize ariko itariki 14 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2021 ashinguye kuri uyu wa kabiri tariki 21 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2021 icyumweru cyari gishize ari muri moroge umurambo warangiritse bikomeye cyane ntituzi icyo yazize inzego z'ubuyobozi zavuze byinshi bitandukanye ntatuzi ikijya mbere
ahubwo yurebye uburyo cy'igisirikare n'igipolisi byakajije umutekano no gushaka kurigisa abantu babikurikiraniye hafi utekereza ibihabanye n'ukuri utekereza ibirenze ibyo buri wese yatekereza izi mbaraga ni za muhango ki ibi bizarangira ryari gukoresha imbaraga z'umurengera ku gisirikare cy'igihugu ku gihugu gifite umutekano igihugu kitarimo intambara nyamara polisi ishinzwe umutekano n'ubusugire bw'abaturage n'ibintu byabo ntacyo yatwaye ahangaha aba bantu bambaye sivile ni ikibazo abaturage batubwiye byinshi badusengeye ku mbuga nkoranyambaga mwadusengeye imana yumva amasengesho ahubwo igisigaye ubuyobozi bushyirwaho n'imana nk'uko bayitubwira ko buzakora iki tuzabikurikirana amakuru yacu y'ubutaha reka uyu munsi dusoreza ahangaha hari uguherekeza umuvandimwe Twiringiyimana Jean de Dieu yarashwe amasasu abiri mu ishyamba ibi nibyo murabyibuka neza twarabibonye kizakurikiraho ni ikihe bimeze bite byose muzabikurikirana ku Ishema TV uko byakabaye ndetse mbararikiye ko ndibuze kubagezaho n'amajwi yafashwe mu buryo bw'ibanga bw'izo nzego z'umutekano aka kanya kubibategura yose twabifataga tuzabibageza amakuru yacu ataha ntimugiye kure mukomeze mudukurikirane uko bizagenda kose tuzakora aka kazi gakomeye kandi katoroshye rwa rugendo rurerure urugendo rurerure inzira ndende igoye kandi inzitane tuzakomeza kwikoreramo abumva bazumva abakosora bazakosora ariko icyo tugamije ni uko igihugu cyacu buri wese yakora neza tukajya mu mujishi igihugu cyacu kigatera imbere igisirikare kikamenya inshingano zacyo igipolisi kikamenya inshingano zacyo umunyamakuru akamenya inshingano ze umuganga akamenya inshingano ze umushoferi akamenya inshingano ze tugakorera igihugu cyacu kikendereya ntawuhutaje undi ntihagire ubonamo undi mwanzi ntihagire ubonamo undi ikindi kintu kidashoboka haguruka aho dusangiye isano ingobyi duhetse u Rwanda kirutwa cyuma hasani Dieudonné imana y'amahoro ibamira umugisha ibihe byiza kuri mwese turabakunda agize neza uyu munyamakuru cyuma Hassani nk'uko asanzwe abikora aduhaye ijambo ku ijambo intero ku nteruro uko byifashe muri kiriya gihe ndabizi mwagiye mugira icyo kurikira iza audio izi video mwarazibonye ariko tugomba kugira tuzigarukaho kuko birazi ishusho y'uko igihugu cyacu kimeze ibona igihugu reba ukuntu bari abaturage ngira mwabitegeje ukuntu barebaga nta muturage n'umwe wari wishimye ntabwo bari bababajwe n'uko wenda bagiye gushyingura mugenzi wabo umwana wabo umuvandimwe wabo Twiringiyimana Jean de Dieu ahubwo bari bababajwe n'ukuntu inzego z'umutekano zabacengeye abasirikare hirya hino mwababonye mwabonye imodoka z'abasirikare za polisi hariya ahantu bavuga ko hari hateguwe ikihe kintu ni iki gikorwa kibangamiye umutekano cyari giteguwe niba kitari giteguwe ku rwego rw'abaturage ni ukuvuga ko byari biteguwe ku rwego rwa leta rero rw'inzego za leta nibo babize ikintu cyatumaga bashyira ziriya nzego z'umutekano ku buryo buhoraho ku baturage ubundi basabaga ko nk'uko babyivugiraga usibye ko imvugo nayo ikwiye kubacikaho ngo bashime inzego za leta kuko zabahaye umurambo iyi ni imvugo ya gihake nyine ariko abaturage baba bitambazaga turabumva me bigomba gucika ntabwo ugomba gushimira umuntu w'umugizi wa nabi ngo umushimire ko ngo nibura ngo yibutse kuguha umurambo agutwaye umuntu ariko ngo uramushimira ko yibutse kuguha umurambo njye ntabwo byumvikana ahantu mugomba gutera intambwe abanyarwanda abanyarwandakazi mukahava kuko niho babafatira mugatinyuka kuvuga ikintu gihuye n'ibyo mwe mutekereza hapana kwirirwa murwana n'amagambo mu mushaka yaryohera leta leta se ibica ni leta nyabaki baravuga ngo insitwa n'abantu bavuga ngo bagumura abaturage urabona abaturage ikintu cyinshi ariya ni ikihe kubona leta ifata umunikamurasa ku manywa ihangu
amasasu abiri bamunjije mu bantu barangiza no kumushyingura abaturage ba nyirawe nyir'umuntu bakabura uburenganzira bwo kuba bamushyingura bisanzuye ntibashoboye kumuhagira bamujyana nyamaraso ayo maso ntawe uzi ko bayafunze umva ukuriya muturegekazi yavuga ati ibice by'umubiri akagira akifata azi twarabibonye ngira ngo abantu bya bindi byo by'umwana wapfusha ababyeyi yumvira mu rusaku imfubyi yumvira mu rusaku abantu barabyumva ibyo bashaka kuvuga abantu babyo aho wagiye ufungira mu gihe ntuharenge n'uriya mushiki we nawe wo kwa nyina wabo ntaharenge abantu bose barumvikana ibyo mutavuze abantu barabyumva igihugu gishobora gufata abaturage bacyo kikirirwa kibabaga kibica ku mugaragaro icyo gihugu n'igihugu nyabaki ndatekereza ko abantu bagomba gukora inyandiko zikomeye bakabigeza ku bantu bateka iyi si nubwo nta kintu bakora ariko nibura bakaba babizi yego turabizi bamwe barabizi ariko noneho abantu bakajya babibutsa ko bihabanye n'uburenganzira bwa kimwemuntu bihabanye no kubona ariko se abaturage bashobora gute abantu birirwa bicwa n'ibitwa ngo ni abategetsi njye sinumva bariya bategetsi ukuntu bameze ntabwo ushobora kumva niba hari abategetsi bakozwe mu nyamaswa ntabwo bategereza ko ari abantu kubera ko rero umuntu umwe ategeka abantu 200-300 ugasanga izo nzego zujuje izo modoka mo abantu bariya bose batwaye imbunda barimo gucunga abaturage ntabwo babyemera turabizi ariko barategekwa aba bategeka rero ntibari bakwiye kuba bahanwa mbere bazajya ku rwego rw'uhanwa gihe ki ni ikibazo kirekire ariko rero igihe kizagera kuko ntekereza ko abantu bagomba kubona ko ibi bintu bidashobora kuguma aho ngaho gusa ngo bagiye bakora aya marurirwa bose bidegembye kugeza igihe umuntu atamenyera umwanya wacyo bamenye ko uku kwidegembya kumpfu z'abantu gushimishwa no kubona abantu bapfa umusubizo ibintu byose bizagira igihe cyabyo nshuti bakunda baragira urumuri reka dusoreze ahangaha ejo rero twazagaruka kuri kandi gace aho cyuma n'uriya mubyeyi basaga nk'abakora impine n'ibintu uko byakurikiranye tuzagira umwanya wo kubikurikira ariko ni cya kiganiro nabararikiye kizatangwa n'abana ba Rusesa Bagina ejo nacyo tuzagikurikira nkaba rero ngira ngo mbararike ariko mbashimira kuba mwabanye nanjye hanyuma tukazakomeza ejo muramukeho rero tubabonana ejo umunsi w'ejo hanyuma dukomeze ibiganiro byacu ndizera ko muraharyana mukaramuka mumeze neza tuzaba turi kumwe umunsi w'ejo muramuke iradiyo mumva ni radiyo urumuri ijwi rya sosiyete sivile nyarwanda ijwi rya buri munyarwanda nusiba kumva radiyo urumuri uzabeshywa byinshi